J'étais à la radio-télévision, je guidais à Gabigari, la voix des grands lacs, ne va se rouger. Oui, mugoroba nk'uko twari twabibamenyesheje dufite ikiganiro cya Jambo ASBL. Icyo kiganiro kiradusobanurira uko urubanza rwa Sharona na rwagenze ruriya rubanza rwabereye muri la cour y'i Paris mu rukiko ku birego yarezwe n'imiryango za ONG zikorana Kigali. Abantu bari bahari rero bakaba bari buze kutuganiriza batubwira uko byagenze n'uko babonye urubanza rwagenze. Murumva ko atari ikintu cyoroshye, abenshi bari babitegereje. Mbahamagara rero gukurikira iki kiganiro cya Jambo ASBL kugira ngo musobanukirwe neza ibimaze iminsi bivugwa kuri ruriya rubanza. Mwakurikiye ibiganiro byatangwe na Gaspard Musabyimana buri munsi yabisobanuye neza, ariko nanone hari n'imboni y'urubyiruko yari hibereye. Muraza kubona Gustave Mbonyumutwa, Alfred Antoine uzaba akiriho, n'abandi bari bufatanye tugeze aho imigendekere ya ruriya rubanza mu rukiko rw'i Paris. Nibutse ko yarezwe ubona na yari yarezwe n'abitwa ba FDH za Survie n'indi miryango mbese tuzi tumenyereye ku ikorana na Leta y'u Rwanda ya Paul Kagame. Ibyo ni ibintu rero tugomba kumenya. Ikiganiro tugikurikire kiratangira mu kanya saa tatu, ariko mbere yaho nari nashyizeho ikintu kimeze nka introduction. Ni ikiganiro cyahise mu kwezi kwa cyenda, nanone dusobanura ibyari bitegerejwe muri uru rukiko. Cyari cyaciye kuri La Voix des Grands Lacs, ariko twafashe agace gato kugira ngo mwumve deja uko babonana babonaga icyo kirego kibategurwaho no kugira ngo mbese mumenye ko rwose ari ibintu bari biteguye. Noneho abari bari muri ruriya rubanza nyine barukurikiye neza, batubwire uko byari byifashe. Reka dutangire rero introduction yacu, mu kanya turaza kubagezaho ikiganiro cyose cya Jambo ASBL gica kuri space ya Twitter ya Jambo ASBL. Mukomere cyane. Les habitants de mon pays ont désespérément besoin de la paix. Mais comment construire la paix sur des fosses communes? Comment construire la paix sans vérité ni réconciliation? Comment construire la paix sans justice ni réparation? Sharonana akaba ari umwanditsi ukomeye cyane, ndetse navuga ko mu bantu banditse ku Rwanda, navuga ko Sharonana ari mu ba mbere banditse ibitabo byinshi. Kera twavugaga na Pierre Péan muzi ko yanditse ibitabo byinshi, ariko noneho hakaza Sharonana, kuko Sharonana aba yanditse n'ibireba ibindi bihugu, ubundi butegetsi hirya no hino ku isi, ariko cyane cyane yibanze ku Rwanda muri iyi myaka ishize. Nicyo cyatumye rero, nk'uko mwabimenye muri iyi minsi, abo twise les blancs menteurs, imiryango mpuzamahanga yitwa kurengera ikiremwamuntu n'abantu ku giti cyabo bayiri inyuma, baricaye basanga uburyo bwonyine bwatuma Sharonana ahagarika ibyo akora ari ukumujyana mu manza, bakamukurura mu manza nk'uko n'abandi nanjye aba bantu bagerageje kuducecekesha, n'ubwo byabananiye, ariko baracyakomeza, ntabwo bahagaze.
aracyakomeza reka rero ibyerekeye urubanza ndagira ngo mbasomere itangazo ryasohotse ejo ku itariki ya ndakeka ku itariki igihe byasohokeye ni itangazo ritasinywe nta wuzi uwarisinye ariko njye nabajije nyir'ubwite ambwira ko iri tangazo ari iryabo rigomba kuba rero ryarakozwe la service de presse ya Charles Onana iryo tangazo riravuga iki rero titre yaryo baravuga bati le politologue et écrivain Charles Onana et son éditeur poursuivi à Paris par des associations proches du régime de Paul Kagame. Ibindi abisomye ibindi ndagenda bisobanura mu Kinyarwanda ntibibe mbisoma. Aha rero baravuga bati umuhanga mu bya politiki kandi umwanditsi Charles Onana n'ikigo cyamufashije gusohora ibitabo bye barezwe i Paris baregwa n'amashyirahamwe akorana n'ingoma ya Kigali ya Paul Kagame ingoma ya Paul Kagame ntabwo nirirwe nyisobanura twese turayizi iyo miryango ni iyihe rero yitwa FIDH Fédération Internationale des Ligues des Droits de l'Homme Association Survie France comme la Ligue des Droits de l'Homme Communauté Rwandaise de France murabumva nyine le collectif des partis civils nibo batanze ikirego baningira parti civile kugira ngo nihaba igihe cyo kurega kwishyurwa inyishyu nyine z'akababaro aba aribo bazabihabwa bakaba rero barareze uyu umuhanga mu bya politiki n'umwanditsi ariwe Charles Onana uregwa ko yahakanye ko yapfobeje icyaha cya jenoside yakorewe abatutsi urwo rubanza ruzaba imbere y'urukiko rw'i Paris ku itariki ya karindwi ya munani ya cumi n'iya cumi n'imwe z'ukwezi kwa cumi utaha icyo kirego rero kibasiye igitabo cyamenyekanye cyane cya Charles Onana cyasohotse muri 2019 muri edition de l'artilleur kikaba cyanditwaga Rwanda la vérité sur l'opération turquoise ugisomye cya wavuga uti ikibi kirimo ni iki yanditse igitabo avuga ati ukuri kuri vérité turquoise kuri opération turquoise dans les archives parle opération turquoise de trahis opération turquoise ni ba bazungu b'abafaransa baje mu Rwanda mu kwezi kwa gatandatu igihumbi kimwe magana cyenda mirongo icyenda na kane baje guhagarika ubwicanyi mu ruhande bari bashinzwe ni ukuvuga muri zone turquoise Kibuye cyangwa Gikongoro niho hari zone turquoise yari ishinzwe kugarura amahoro muri ako gace ni l'ONU yari yabahaye iyo misiyo noneho Shalona akavuga ati iki gitabo nacyanditse nitwaje archive ati nizo rero zi les archives parle ati nizo zivuga nizo mvuga kuri icyo gitabo cyahawe preface na colonel Luc Marshall ni ukuvuga ko ariwe wanditse ya nyandiko ibanziriza igitabo cyose icyo ari cyo cyose akenshi kiba gifite wandika preface kubona ijambo preface kurishyira mu kinyarwanda ntabwo byoroshye Luc Marshall rero colonel Luc Marshall ni umubirigi wari uyoboye ingabo za l'ONU muri minuwari muri mirongo icyenda na kane navuga ko yari yungirije general Dallaire mu Rwanda colonel Marshall nk'uko nari mbivuze mu Rwanda muri mirongo icyenda na kane yari ashinzwe umutekano w'umujyi wa Kigali akaba rero yarabonye ukuntu u Rwanda rwaguye mu rwobo rukajya mu mwijima rukajya mu
umuriro utazima azaba hari icyo gihe mu rubanza aje gushyigikira Bwana Onana avuga ko uburyo yakoresheje yandika kiriya gitabo kigaragaza ukuri ku bibazo by'u Rwanda kandi akoresheje siyanse akoresheje ubuhanga bwa siyanse ndashaka kuvuga ahangaha siyanse ntabwo ari shimi fizike no ni siyanse politike ati yakoresheje uburyo bwiza butuma umuntu utaruza amateka y'u Rwanda utazi ibyabaye mu Rwanda imufasha kubimenya mu buryo bworoshye uwo ni Luc Marchal wabivuze igitabo cya Bwana Onana rero kigaragaza ibyari byihishe inyuma ya jenoside n'ubwicanyi bwabaye mu Rwanda n'icyo Onana yise igitero gihishe cya Congo Zaire kuva muri 1994 tukadukeka ko ari cyo muri 1996 ariko Charles Onana yerekana ko kuva muri 1994 ingabo za FPR Inkotanyi zari zaratangiye gutera Congo nakongeraho ko icyo gitero cyari cyarateguwe cyane harimo ubuhanga ati nicyo cyatumye bakurikirana impunzi zajyaga muri Congo kugira ngo zigende zinjire muri Congo noneho bibaye impamvu zo gutera icyo gihugu babonereho gukora piyaje kujya gusahura umutungo wa Congo Onana rero akaba yarabikoze yifashishije za karte za eta majoro zo muri CIA muri Amerika izo mu gisirikare cy'u Bubiligi na serivisi za maneko z'Ubufaransa Onana yavumbuye yagezemo bikaba byaratumye ahamya ko igitero cyagabwe kuri Congo cyari cyaratangiye muri 1994 kigakuremeza kugeza muri 1997 aho mu butu aviriye urumva ko ni igishya muri icyo gitabo harimo agashya nubwo yatangiye kubivuga ahereye kuri zone Turquoise na operation Turquoise ariko aho bizamugejeje ni ukuvuga ko FPR na Kagame nyine bari barateguye gutera Congo noneho bifashisha impunzi baziyobora bakora umuyoboro bazibuza kujya hirya no hino bagenda baziyobora ngo zijye muri Congo babone uko babyitwaza batera Congo muri 1996 iki gitabo rero cyatumye mu byibuke hari umunyamakuru w'umunyekongo wakoraga muri BBC witwa Jacques Matonde wihaye uburenganzira nk'uko umwuga we ubimwemerera yo kugirana ikiganiro na Charles Onana kuri BBC uwo munyamakuru yageze aho arirukanwa yirukanwa kuri BBC ariko arayirega arayitsinda noneho basaba ko bamusubiza mu kazi ke uretse ko we agomba kuba yaravuze ati nubwo mbatsinze ariko ndumva ntakomeza gukorana n'iki kigo cyanyirukanye kindenganya cyakora yarabatsinze urubanza rwe twara rukurikiye cyane yarabatsinze kandi byari bishimishije rwose nyamara uru rubanza rwa Matanda rwatumye igitabo cya Sharona na kimenyekana cyane kurushaho abatangiye ikiganiro hagati aho mumenye ko ndi kwibaza icyo Onana azira nkaba rero nifashishije itangazo ryasohotse ejo bundi ku itariki ya 11 ukwacyenda risobanura afero Onana mbese niko nayita Onana yararezwe imiryango yamureze nayivuze aha rero iri tangazo riragenda risobanura uko iki gitabo
ibyo bare mu Rwanda muri iki gihe baravuga ngo ni story y'iki gitabo ni amateka y'iki gitabo ariko igitabo cyakomeje kumenyekana cyane noneho mu rukiko hano mu Bufaransa rero umuntu akibaza tese ni kuki iki gitabo cyagiye mu bucamanza mu Bufaransa kandi ntaho gihuriye na titre yacyo n'ibyo avuga muri iki gitabo abarezonona rero icyo bagamije ni ugushaka ntabwo ari uyu munsi babikoze bamaze imyaka ibiri baramureze icyo bashaka ni ukugira ngo babuze igitabo cye gukwirakwizwa no kugurishwa mu Bufaransa bavuga ko ari igitabo nyine gipfobya jenoside yakorewe abatutsi bumva ko si ubwa mbere byaba bibaye hari n'abandi bazungu bagiye bandika ibitabo bakabarega ko bapfobya jenoside y'abayahudi none ibitabo byabo bakabivana mu isoko ntibibe bigicuruzwa ni ibintu bikomeye cyane ariko ahubwo njye uko mbibona nkeka ko iki gitabo n'abatari bakizi bazakigura bagisome kimenyekane no kuri kumenyekane cyane cyane ko harimo za archive nyinshi cyane nazo ntibashaka rero ko zikomeza kumenyekana kuko abakorana na nuza na jime ya Kigali abakorana n'ingoma ya Kagame ntabwo bashaka kuri kumenyekana barashaka gukomeza gupfukirana abandika bose rero bagaragaza ibyanditse muri za archive zihishe za zindi bashyizeho ambaro badashaka ko zimenyekana baragira ngo badutere ubwoba baragira ngo wenda badutsinde badukeneshe ngo twahakanye jenoside unana n'icyazira nta kindi nyamara unana we akavuga ati njyewe sinshobora guhakana jenoside ikimenyimenyi igitabo cya mbere nanditse ku Rwanda nacyanditse mfatanyije n'umurescape w'umututsi witwa Leo Mushayidi ati niwe wampaye ibyo nanditse byose twabyigiye hamwe ati kandi nawe yarabizize kuko kuva yamfasha kwandika cya gitabo n'uyu munsi arafunze igitabo onana yandikanye na Deo Mushahidi cyafashije urukiko mpuzamahanga mpanabyaha urukiko rwa TPEA baragikoresheje cyane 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 noneho bituma ndetse hari abo byafashije kuvanwa b'icyaha kuko bavuga bati murashaka kwangirika ibintu bidahuje n'amateka nyayo muri 2005 rero onana akavuga ati njyewe nibonaniye na Carla del Ponte mu mujyi wa La Haye Carla del Ponte mwibuke ko yari procureri w'urwo rukiko nyine mpanabyaha mpuzamahanga rwari rwarashyiriweho u Rwanda ati yambwiye byinshi madamu Carla del Ponte yambwiye ukuntu Kagame yashatse guhagarika no kubloka za enquete kandi koko yabigezeho enquete speciale zari zarakozwe n'abashakashatsi ba TPIR ubwicanyi FPR yakoze Carla del Ponte yasobanuriye onana uko byagenze kugira ngo izo enquete na raporo zazo ziribwe bazirye byose birimo barabisobanura urumva rero ko ntabwo bitangaje kubona na bariya banditse Rwanda Classified ntabwo bitangaje kubona nabyo barabyanditseho kuko ni ukuri Carla del Ponte natwe twese nanjye twarabonanye mbere wenda yabonana ariko ibyo yambwiye sinari njyenyine abo twari hamwe yewe na Mushahidi twari hamwe ndetse nawe yatubwiye ukuntu nyine ziriya raporo zose bashaka kuzirya ubyumve ibyo byose ni byo bituma bariya bambari ba Paul Kagame n'ingoma ye bahaguruka bakavuga bati
icyo byadusaba byose icyo twakwishyura cyose icyo gituma bavuze bati umurege biriya ntibizamenyekane igitabo cye kive ku isoko kigasomwe na benshi nyamara bagikoreye publicite batabizi Les habitants de mon pays ont désespérément besoin de la paix. Mais comment construire la paix sur des fosses communes? Comment construire la paix sans vérité ni réconciliation? Comment construire la paix sans justice ni réparation? nuko abasirikare bari muri twaze bakaba baramaze bakaba bamaze hafi imyaka 3 mbese bashinjwa ibyo byaha ubufatanye n'abantu bakoraga amahano donc iki gitabo cya Onana kitwa l'opération turquoise comme ça kinezo kuni kitwa mu gifaransa ni Rwanda la vérité sur l'opération turquoise
quand les archives parlent, ben c'est travaillé, cyanditswe hakurikijwe ubushakashatsi bwimbitse onana yakoze mu madokima nyuranye yagiye gushaka arusha yagiye gushaka muri archives zo muri Amerika zo mu Faransa kugira ngo asobanure uko iyo operation turquoise yagenze n'ukundwe abona uruhare abafaransa bagize mu bintu byabaye mu Rwanda akanzura avuga ko nta badakwiye rwose kugira icyo bishisha ko bakoze akazi keza bakabasha gutabara abanyarwanda bose bashobotse mbese umuhoro w'abanyarwanda bashobora gutabara none uko abaze kubashinja ko baje gufatanya ibyaha n'abarimo babikora ko ari abantu babeshyira ni ngombwa kwibutsa ko icyo gitabo ari cyo bamukurikiranyeho kuko nana yagiye yandika ibindi bitabo byagiye bitunga agatoki kuri FPR urugero n'iki gitabo cyagiye gisobanura abahanuye indege ariko iki gitabo ntabwo bigize bamukurikiranaho ntabwo bigize bamurwa ko hari icyo yafuhije cyangwa yahakanye iki gitabo yanditse avuga abicanyi bari muri Congo ntabwo bashatse kumurega ariko ikirego bakivanaho byaba birebire umuntu agombye kubisobanura byose ariko ni ngombwa ko abantu babanza kumva ko igitabo bamureze yanditse bamujyanye cyatumye bamujyana mu rukiko yacyanditse muri 2019 cyari kigamije gusobanura operation turquoise cyane cyane kivuga uruhare rw'abasirikare b'abafaransa bagize mu bintu byabaye mu Rwanda kuva aho bahagereye mu kwezi kwa gatandatu nuko mu gusobanura rero aya mateka yose Munana yagiye ashyira hanze bimwe mu byo yagiye acukumbura abona muri izo archives zo muri TPM mu Faransa muri Amerika na hose avuga ati hari ibintu bimwe na bimwe bagiye batubwira bagiye bashaka kwibika nk'aho ari ukuri akavuga ati baratubeshye akabitangira ibimenyetso bifatika no kuvuga impapuro zimwe zagiye zandikwa n'abadiplomate izindi zagiye zandikwa na FPR inkotanyi ubwayo cyangwa se imanza zagiye zicika Arusha nuko rero mu kugenda yerekana bimwe mu bintu byagiye bibi kuri we yabonaga nyine bitajyanye n'ibyo yagiye acukumbura hari ibyo yagiye yandika abamureze rero mu Faransa bita ko ari uguhakana cyangwa gupfobya cyangwa se guhisha jenoside yo muri 1994 yakorewe Abatutsi ikirego rero batanze bagitanze nyuma y'umwaka igitabo kimaze gusohoka kuko muri 2020 urumva ko hashize imyaka ine yose ikirego baragitanze nuko bamurega interuro makumyabiri mu gitabo cye gifite amapaje hafi 650 arenga bamurega interuro makumyabiri babona ko zipfobya jenoside zihakana cyangwa se zaba zigamije kuyiha agaciro cyangwa se kugabanya uburemere bwayo mbese kubera ko ibyo byose ari ibintu ubundi iyo umuntu yabikoze koko bigaragara ko yabikoze amategeko mu Faransa aramuhana mu Faransa birahanirwa nuko rero urubanza rwari ruteye ngiye ku giti cyanjye nashoboye kujya ku munsi wa nyuma urubanza rwamaze iminsi ine rwatangiye ku wa mbere tariki ya 7 rukomeza ku tariki ya 8 z'ukwezi kwa 10 tariki ya 9 kwa 3 nta uburanishwa ryabaye abantu bararuhutse none bongera kugaruka ku itariki ya 4 kwa 4 basoza ku itariki ya 11 ari kwa 5 ubu nibwo umunsi nashoboye kujyayo undi ya makuru nakurikiraga nyahawe n'abantu bari bariyo cyane cyane nyamakuru Gaspar Musabyimana mbonereho no kumushimira akazi gakomeye cyane yakoze kugenda ageza ku Banyarwanda ku rubanza rwagenda nuko twagize rero ku munsi wa nyuma n'uwo munsi wari uteganyijwe ko barega basoza abaregwa nabo bakiregura ariko hari hakiri abatangabuhamya batashoboye kubona igihe cyo gutanga ubuhamya bwabo nibo bahereyeho mu gitondo nuko bamaze gutanga ubuhamya bwabo rero perezidante w'urukiko aha ijambo abarega kuvuga imiryango
cyane cyane nk'imiryango kenshi yo mu Faransa inavuga kuri abazungu harimo abantu bagiye bumva ngo yitwa la Ligue internationale des droits de l'homme, la Fédération internationale des droits de l'homme yitwa LICRA cyo mu Faransa, ariko hakaba ari n'imiryango twavuga ibiri y'abanyarwanda hari ibuka France donc France hakaba na cyo bita communauté rwandaise de France bese abanyarwanda bagize bazana abanyarwanda batuye mu France. Iyo ni imiryango yari yateranyije kugira ngo itange ikirego, nibo rero babanje guha ijambo bariha abavoka babo bongera gusobanura ibyo bashinja ubonana, banasubiza n'ibyagiye bivugwa n'abatangabuhamya bose, bimwe babishimangira ibindi babisenya, mbese kwa kundi mu rukiko buri wese avuga ko bu n'ibintu. Nyuma aho rero baha ijambo procureur umushinjacyaha, kuko ibyaha unanakurikiranwa ubundi bihanwa n'amategeko mpanabyaha, kuvuga ko procureur agomba kugira icyo abivugaho, nawe araza muri rusange rwose yashimangiye ikirego cy'abamuregaga, avuga ko nawe yabonye ko ibyo bamureze, ibyo bamushinja, izo nteruro bamushinja rwose zinyuranyije n'itegeko, zica iryo tegeko, ko abona ko igitabo cya Onana gikwiye kwitwa ko gihakana Jenoside, ko Onana yakoze mbese yakoze icyaha cyo guhakana cyangwa gupfobya Jenoside. Nubwo atasabye igihano, ni ibintu byatunguye abantu tumaze kubigarukaho, yaje guha yaje gusubiza ijambo perezidante w'urukiko amubwira ati njye nemera ko hano amategeko yishwe, ariko ku byerekeye ibihano ni urukiko ruzabigena rukurikije uko nago narwo rwabibonye. Nuko abamurega na procureur bamaze kwisobanura, ijambo rero bariha abavoka ba Onana n'undi mugabo bavuga ko bari bafatanyije icyaha, kuko umuntu wa ufite inzu y'icapiro wacapiye igitabo cya Onana akaba ari we ukigeza ku baturage, by'amategeko mu Faransa afata ko umuntu wacapiye ibitabo aba ari we ubazwa icyaha cyo guhakana Jenoside cyangwa se cyo kuza guharabika abandi biciye mu itangazamakuru. Noneho we n'uwanditse ibyo bintu bikurikiranwa, bombi bagakurikiranwa, mbese nk'aba umwe bakamufata nk'ufatanyacyaha. Nshatse kuvuga ko mu biregura bari babiri, Charles Onana hari n'uwo Damien Sirex, nuko baha ijambo abavoka babo barisobanura rwose mu buryo burambuye, barangije noneho baha n'ijambo abaregwaga abakurikiranwa, bahera kuri uwo mugabo w'umuzungu w'umufaransa Damien Sirex, arisobanura avuga ukuntu yumiwe kuba yarageze hariya, ngo turaza kubigarukaho. Noneho mu gusoza baha ijambo Charles Onana, aba ari we uvuga ijambo rya nyuma, asobanura ukuntu nawe atumva ukuntu ibintu byageze hariya, kandi mu gitabo cye ibintu birimo byose nta na kimwe gihakana, nta na kimwe gipfobya, nta na kimwe kigabanya uremere cyangwa se gishingiro Jenoside. Nuko muri make nuko byagenze, gusinzi niba hari akabazo urufite musore, noneho tubone kujya mu mizi y'urubanza tuvuge neza neza icyo Onana bamushinje, amagambo mbese bamushinje bavuga ko yanyuranyije n'itegeko, kuko niyo dushaka kumenya no kuganiriza abadukurikira bose. Urakoze. Urakoze cyane, oya numva ibyo uvuze bisobanutse rwose. Ako nakongeraho konyine nuko wari uvuze ko ari ubwa mbere bari bareze Onana, ariko umuntu ashobora kwibutsa ko nubwo bitageze mu rubanza, mu mwaka wa 2022 amaze kwandika igitabo cyitwa Le secret du génocide rwandais, yandikanye na Deo Gracias Mushayidi ufunzwe mu Rwanda hafi kubera kuva imyaka 15. Paul Kagame yaramukurikiranye aramurega, ariko mbere yuko bigera ku rubanza Charles Onana amaze kwerekana ibimenyetso we na Deo Gracias Mushayidi bashingiyeho bandika icyo gitabo cyavugaga ku hanuye indege n'ibindi bintu bitandukanye bavanyeho ikirego bari baratanze. Nako kantu gusa nifuzaga kongeraho, noneho turagira ngo ujye ku mizi y'urubanza utubwire ingengo ku yindi ni iki n'aya magambo bareze Onana muri urwo rukiko.
nibyo kandi nabanza navuze ko ari ubwa mbere bari bamukurikiranye ubwo niba navuze ko ari ubwa mbere bamureze uragize neza kugosora kuko baramureze koko ariko ntibyageraho bamujyana imbere y'urukiko kuko uko bisobanuye ikirego babonye ko ntawe kizagira bakivanaho bon rero onana muri iki gitabo cy'impapuro hafi zirenga 655 abamurega bakuyemo interuro 20 bavuga ko arizo rwose zerekana ko umuntu yanditse ibintu bihakana cyangwa bipfobya jenoside ntabwo byose twabirebera twabijyamo hano kuko hari bimwe bitanasobanutse bidafite uburemere buhagije uwashaka kwibona byose yazajya kureba ibiganiro Gaspard Musabyimana yakoze hari kimwe rwose yafashe umwanya byose arabivuga kimwe ku kindi arabisobanura ariko hano ndumva twakwibanda kuri bitanu by'ingenzi muri ibyo 20 bisa n'ibyo bikunda kugaruka no mu biganiro by'Abanyarwanda kuko nibyo biteje impaka nyinshi cyane ku byerekeye amateka amateka ya jenoside yakorewe abatutsi cyangwa se amateka y'intambara usanga ari byo bitera ikibazo cyane ndumva twakwibanda kuri ibintu bikora bitanu noneho tukabisobanura abadukurikira icya mbere bavuze ko gihakana cyangwa gipfobya jenoside dukurikije amategeko mu Faransa ni uko Onana yanditse yuko indege imaze guhanurwa hishwe abahutu abatutsi n'abatwa nubwo abatutsi ari bo bibasiwe ku by'umwihariko iryo jambo kuko Onana yaryanditse nuko baravuga bati umuntu uvuga ko atari abanyarwanda atari abatutsi gusa bapfuye abahakana jenoside nuko nanamukwiregura bivuze yitonze ati ubundi se ntawuhakana ko abahutu bapfuye n'abatwa ikibazo ni ukumenya gusa ababishe mu buryo baguhemo ati mu rwanda bafite n'igihe cyo kwibuka abanyepolitike b'abahutu bishatse kuvuga ko nabo bemera ko hari abahutu bapfuye ariko ikibazo kikaba nyine mu gushaka kumenya sawa abahutu b'abasivile bavuga bishwe nande bavuga ko bishwe n'interahamwe ugasanga nta kibazo ariko batuma urutoki kuri SPL ugasanga hari niho hari ikibazo iyo nteruro yo kuvuga ko abanyarwanda bose abanyarwanda bo mu moko wese bapfuye tundi ntabwo ariko gufatwa nko guhakana jenoside cyangwa se kugabanya uburemere bwayo kuko niko bimeze nta munyarwanda uzayo mateka wayaciyemo cyangwa se wayize ushobora kubyirengagiza tabashaka kubyumva ukundi rero babibonamo ko harimo guhakana akababaro kababwe nibo rwose bafite ikibazo ariko ubundi niko kuri niko bimeze ibi ngibi kubyita guhakana jenoside cyangwa se kwipfobya ntabwo ari byo harimo gushaka kuri mama kandi rero mu kubivuga iteka ryose Onana atanga ibimenyetso niba nibuka neza kuri ingingo nk'ikimenyetso yatanze n'inyandiko za FPR inkotanyi ubwazo zavugaga muri mata 94 zoherezaga muri za runini muri za mu bindi bihugu zivuga ko ibintu bitazi mu Rwanda ubwazo zavugaga ko abicwaga bari abahutu n'abatutsi no ku rwandiko rwa mbere yerekanye imbere y'urukiko nanjye nta rugo nari nduzi ndatangara bohereje urwandiko rwa mbere bavuga ko mu Rwanda harimo kuba jenoside ku banyepolitike b'abahutu n'abatutsi ku banyepolitike b'abahutu n'abatutsi batavuga rumwe n'ingoma ya Habyarimana koporo yararuherekanye turumirwa se umva ko aba n'iki gihe ntabwo bari basobanukiwe ariko ati nimurebe namwe abantu bavugaga ibintu bikiba ko hapfaga abahutu n'abatutsi banyepolitike batavugaga rumwe na leta yaririho sinabona uko wendaga ko nyine amoko yose yicwaga muri icyo gihe nibutsa ko n'ubundi abambere bapfuye tariki ya 6 cyangwa se ya 7 mu gitondo ari abanyepolitike bari muri opozisiyo kandi abenshi bari abo rero kuza kuvuga ko umuntu ubivuga ubu ngubu nyuma y'imyaka 35 ngo arimo ashaka kuhakana jenoside no gushuka abantu kubeshya abantu umuntu wese ubizi ntabwo ari kubibazo cyiza icyo ni icya mbere icya kabiri Onana yanditse
ko Paul Kagame n'abasirikare be bari bashikarijwe no gufata ubutegetsi gusa kandi ko batigeze barokora abatutsi. Icyo kintu yaracyanditse koko ngiye gusoma mbona cyanditse icyo cyanditse ubwo gisobanura cyangwa se mbere yawe cyangwa se akagira ibindi bigeramo ati nacyo rero cya mbere cya kwanza simbona ugihuriye na jenoside no guhakana jenoside ubwayo niba koko ariko byagenze ntibubuza ko jenoside kuba yarabaye kandi ntibigomba kugabanya uburemere bwayo. Ati rero unabirebye sinabikuyeho kuko onanaya igitabo cya cyanditse nk'umushakashatsi ntawe ubihakanya n'abamurega ntabwo babihakana nabyanditse ariko ngize ahantu mbikura ntabwo ari ndahimbye kandi ahanabikuraga habaga ari ahantu hanyuranye henshi hatuma ngusha ku mwanzuro ufatika. Ise nabikuye he? Nabikuye nyine mu nyandiko za SPL nanone SPL muri kiriya gihe amafax menshi yorezaga cyangwa se inyandiko nyinshi yorezaga harimo izo kuvuga ko leta bari bahanganye yari mikuru bwicanyi ubundi ko nubwo bwicanyi bwakorerwaga abanyepolitike ubundi yaje no kwerekana inyandiko aho SPL yavuze ko harimo haba jenoside du peuple rwandais ku baturage b'abanyarwanda. Izo nyandiko zose rero SPL yorezaga hari n'izo yorezaga ivuga ko idashaka abantu baza kwitambika mu mirwano hagati yayo n'ingabo za guverinoma nubwo kuza kw'abo bantu baje kwitambika byagira icyo bimarira abantu barimo bicwa. Ibyo rwose SPL yabyanditse idashidikanya ikintu gusa bifuzaga ni uko haza abantu baje gufasha impunzi baje muri operation humanitaire ariko ingabo muzamuma kuza kugira ngo abantu bose bashyire intwaro hasi harimo n'imihoro ya y'interahamwe. SPL yakomeje kuvuga ko itabishaka ko rwose uwakwibeshya akaza kuzambika kandi agatanga inyandiko akandika kerekana fax zagiye muri Pentagon akerekana ibyagiye mu Faransa mbese ati njye muranziza ko wenda nabishyize ahagaragara ariko ngibi birahari n'umuntu wamfashije gucapa iki gitabo nawe narangije kubimwereka abona ko uko bifatika. Icyo kintu rero ntabwo mwavuga ko ari ugushaka gufuswa amateka kuko niyo mateka niba hari abadashimishije icyo si ikibazo cyane nuko icyo nacyo kiba baragisobanuye. Nuko haza icya gatatu yanditse ko SPL Inkotanyi yakinnye umuzungu Narara. Se ni ukuvuga ko yakoze escroque yakinnye umuzungu Narara isi yose aho yagiye yemeza ko ifite ibimenyetso y'uko jenoside yakorewe abatutsi yateguwe. Okay, nero ngiyeje kwisobanura mu gifaransa n'ikintu mu kinyarwanda ariko icyo ashatse kuvuga ni uko SPL yanditse ko SPL Inkotanyi yabeshye isi yose yuko yari ifite ibimenyetso ko jenoside yakorewe abatutsi yari yarateguwe. Ati ibyo bintu SPL yakoze rero ni escroquerie ku isi yose kuko byagezeho bagahigira ati none byabimenyetso wavugaga birihe ikarangwa kubitanga kugeza naho yananiwe no kubitanga mu rukiko rwa Arusha bikaba byaratumye n'urukiko rwa Arusha runanirwa kwanzura ko jenoside yateguwe. Iki ngiki rero nicyo bagizeho impaka cyane kuko iki kintu cya escroquerie abamuregaga barimo bavuga ati onana ari kuvuga ko jenoside yakorewe abatutsi ngo ni escroquerie ku mateka cyangwa se escroquerie bakoreye isi yose. Ugasubiza ati no musome igitabo nanditse si byiza ntabwo muri kunshinja amagambo navuze ku buryo nahindura. Ati mure byanditse ndavuga ko ari iyo gahunda ya SPL yarashyize imbere ivuga ko ifite ibimenyetso by'itegurwa rya jenoside aricyo nyine escroquerie ariko SPL yabeshya abantu babwira ko umugambi bifite ibimenyetso ko wateguye ariko igihe cyo gutangira ibimenyetso cyagera bikabura. Icyo rero nacyo yagisobanuye mu buryo bworoshye cyane afite impapuro noneho avuga ko yagiye navugana n'abantu bo muri TPR bakamwemeza ko ibimenyetso byaguze ariko aho yashoboye kwerekana ko icyo kintu gifite ukuri kukivuga ni uko yibukije ko muri TPR ikintu cyo kuvuga ko hari umugambi wa jenoside
w'ukora jenoside icyo kintu TPR yanzuye ko itakiboneye ibimenyetso. Abamuregaga rero bakavuga ati TPR ntabwo ari uko urukiko rwa Arusha rwananiwe kubona ibimenyetso itegurwa mu cya jenoside ko bishatse kuvuga ko itateguwe nk'uko bajyaga bamusubiza. Igihe cyo gusubiza kwabona naho gatari ko sinamwe gushyira mu gaciro TPR yari ifite miliyari ebyiri yakoze imyaka miliyari ebyiri z'amadolari zo gukora yakora imyaka icumi ishyigikiwe n'ibihugu hafi ya byose ari mu Rwanda. Ni gute yananiwe kubona ibyo bimenyetso? Ni gute yabinaniwe? Ati kandi niba rero na FDPR yaraniwe mwebwe se muvuga ko bihari kuki mutabitanga noneho ngo muciteka? Ugasanga birabayoboye none bakavuga bati n'ubundi si ngombwa gushaka ibyo bimenyetso kuko ukurikije ukuntu byagenze ukurikije ukuntu abantu bicwaga ubukana bwari buhari ukuntu byari biteguye amabariyeri ibyo byose birerekana ko ari ibintu byateguwe. Ubona nakavuga ati ibyo rero simbyanze ariko ibyo nabyo byageze imbere ya TPR yanzura ko bidahagije kugira ngo byerekane ko ari umugambi wenda hari harimo ibintu byo kwishyiramo ubushake bwinshi ariko icyo bita umugambi plan préexistant TPR yanzuye ko ntawe. Nanjye rero ntabwo nanyuranye na TPR nimba mbibuze ushaka kunyita kumbihakana yazana abazana TPR ku kintu ntabwo nshobora kubishyira. Magambo makeya mu kwiriguye atanga nyine yibutse n'imanza bagiye banagira abere mu bamwe bahamijwe icyaha cya jenoside baba bagiye bagira abere ku cyaha cyo kumvikana gutegura jenoside. Ibyo byose birerekana nyine ko iki kintu cy'umugambi kitari cyumvikana neza niba ngiye umushakashatsi bishyize ahagaragara waza kunyita ko ari ugukabya jenoside yaba ari ugukabya. Nuko icya kane rero unanayanditse nuko ubungubu gukomeza guhata abantu ko habayeho itegurwa rya jenoside cyangwa urugamba rwo gutabara abatutsi ari ugufefeka amateka. Kijyanye n'icyo ni cya gatatu ariko icyo ngicyo nacyo bakunze kugikarwaho cyane kuko ikintu cyabarakaje uko Onana yashimangiye ko uko FPR uyu munsi yigamba ko yaje mu rugamba rwo guhagarika jenoside atari ibintu rwose yari yishyiraga imbere atari ibintu rwose yifuzaga nuko akabihuza n'icyo twavuze kare nyine ku ngingo kabiri akavuga noneho ko icyo bagamije uyu munsi ari ugufefeka amateka. Ibyo arabyerekana cyane kirango nta nubwo abamurega babitinzeho kubyo ari kubagaragaza nk'abantu bashaka gushyigikira cyane nyine imvugo ya FPR umunsi wa nyuma icyo kintu ntabwo abamurega na Prokure babigarutse cyane bavuze gusa ko yabyanditse ariko na nawe yafashe umwanya wo kwisobanura no mu avoka rwose arabisobanura. Nuko iki cya gatanu ari nacyo cya nyuma tubiganira hano kuko hari 20 icya gatanu Bamuziza nuko hari aho yanditse yuko FPR Inkotanyi ubungubu yifuza ko hajya havugwa jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo yikingire ikibaba ubwicanyi ndengakamere yakoze harimo za crime contre l'humanité bati iki nacyo rero ni uguhakana jenoside ni ukuyipfobya. Ni gute ushobora kuvuga ibintu nk'ibyo? Ati none se namwe nimurebe umugambi FPR ifite yo kugira ngo havugwe gusa jenoside yakorewe abatutsi havugwe gusa ubwicanyi bwakorewe abatutsi nuko bigaragara ko ubwicanyi ubundi bwagiye buba abantu benshi basigaye bavuga ikifuza ko bwajya hagaragara abantu bakawumenya hakagira n'izindi ngaruka zavamo. Muri makeya narunduguye ngira ngo ngerageje gusobanura ingingo eshanu zikomeye zateje impaka bamwe bamushinjaga n'ukuntu Sharon anafikiriye ngo nawe basubije ijambo. Urakoze cyane Gustave. Mbere yo gukomeza hari indi ngingo nifuza ko watuganirizaho yakunze kugaruka ni ukuba ngo Sharon Nana yaravugaga jenoside mu gitabo cye akayishyira mu tubago hagati y'utubago. Sinzi nimba hari ikintu ushobora kutubwira hanyuma tukabona gukomeza. Icyo urumva ko nyine nta nubwo nari nagifashe muri ibyo bitanu bikomeye kuko ni ikintu cyasakuje ariko baragisetse cyane bati nyamureka
abantu bose bazi ururimi rw'igifaransa gushyira ijambo mu tubago twigime ntabwo bigomba kugaragara nk'aho ushaka kubitesha agaciro ati icya mbere cya kwanza nabikoraga iteka ryose iyo nasubiragamo imvugo ya FPR ese ati FPR aho yavugaga iti jenoside iri kuba ukavuga kuri ibyo FPR yavugaga ati nibwo yakoreshaga utubago noneho nyuma yaho mu gitabo aho we ubwe yavugaga jenoside icyo gihe ntabwo yashyiragaho utubago kandi koko aza kubyerekana ati biranatangaje ko iki kintu bagishyize imbere kuko isumbye igitabo cyose usanga ahantu akoresheje utubago ari inshuro 120 mu mapurashi 550 ariko aho ntakoresheje utubago kuvuga aho yayivugaga ati bigeze ku nshuro hafi 30 cyangwa se 40 sinibuka neza ubwo mbese kimwe cyo yahise kivana mu nzira urebye nubwo nta n'uburemere bigifite ariko ni kwa kundi nyine abantu bashaka akantu kakadetaye babuze ibintu baba bashinze umuntu bakabyuriraho ariko na narabisobanuye nta nubwo procureur yabigarutseho cyane procureur yari yavuze imbere ye ntabwo yavuze cyane noneho onana n'umwavoka bavuze iki kintu baragisobanura bumva kirumvikanye tukakuri twe twabikurikirana twumvise ibyumvikanye ngo tuzareba icyo urukiko rubitekerezaho urakoze cyane Gustave uko gahunda twiteganyije uyu munsi turabanza guha ijambo abatumirwa bavuge ku ngingo bari baduteguriye hanyuma noneho tuze gufata umwanya wo kugira ukubaha ijambo mugira icyo mushobora kubabaza tutagira ngo tubanze duhije tuwikaze Nadine Mutoni ndabona yashoboye kwikonekita Nadine uratwumva yego ndabumva ushaka gusuhuza abadukurikira muraho kandi murakomeye nagira ngo nshimire abadukurikiye mwese igihe mwigomwe mukaza kutwumva ngewe rero icyo ndi bubabwire ntabwo ninjira muri detaye z'urubanza kubera yuko ntabwo nigeze niga amategeko nta nubwo nzi amategeko ndababwira ngewe ibintu gusa byantangaje nk'umuntu ugiye kureba ushishoza yibaza ibibazo ubwo ikintu cya mbere cyantangaje ni uko umushinjacyaha yagiye kuvuga avuga ngo indege yahanuwe ngo ku itariki z'umunani z'ukwezi kwa kane ibyo kabemo nta munyarwanda n'umwe utabizi yuko indege yahanuwe ku itariki ya gatandatu urumva ni ikintu gitangaje kamemo ku muntu wafashe igihe cyo kwiga idosiye ikindi yongeyeho rero gitangaje ni uko yavuze ngo yasomye chapitre zimwe na zimwe z'icyo gitabo bari kurega ubwo rero ngiye nk'umuntu utazi amategeko nibajije ukuntu umuntu aza kurega igitabo atanagisomye cyose kugeza n'ubu ngubu ntabwo nabona igisubizo biracyari amayobera ubwo rero haje umugabo witwa Dupakiye abantu bakurikirana ibintu byo mu Rwanda mujya mumwumva yari umwe mu batangabuhamya mu bushinjacyaha ubwo rero yanenze yuko Onana atigeze agera mu Rwanda kandi bari kumuburanisha imbere y'abacamanza nabo batigeze bagera mu Rwanda ahubwo yakoze n'agashya kuko yagereranije Onana n'icyorezo cya COVID oh ni ibintu biba bitangaje nyine kumva umuntu mukuru uvuga ibintu nk'ibyo ikindi kandi umwe mu bavuka b'amashyirahamwe yarengera uburenganzira bwa muntu yagombye gusobanura ukuntu bajya bamagana ubwicanyi bwa Paul Kagame kugira ngo yerekane ko ntaho babogamiye ariko Onana we mu gihe igihe cye cyo kuvuga cyageze aravuga ati none se ati ko muri kundega ko muvuga ko mushimangiye uburenganzira bw'abarescape none abarescape bafunzwe mu Rwanda nka ba Karasira na ba Mushayidi ko ntigeze mbona mutanga ikirego cyo kubaburanira cyo kubavuganira noneho iryo burana muri kundega ntibike rero nk'umuntu wumva nyine wumva ari ibintu bitangaje kuko wumva hari ikintu kidasobanutsemo neza nuko ubundi ikintu cyangombwa cyatangaje wenda abantu benshi nuko mu bantu baje gushinjura Onana harimo abantu b'inzego zose harimo abanyarwanda benshi pe
ariko hari harimo n'abantu b'abasirikare b'abafaransa, hari abanyarwanda nyine bahoze muri politike no mu gisirikare mu Rwanda imbere na nyuma ya jenoside, harimo abadiplomate, harimo abavuka mpuzamahanga ndetse n'abarescapé. Igitangaje rero nuko mu bashinjacyaha nta munyarwanda wari urimo, nta n'umunyarwanda bazanye wo kuvuga umutangabuhamya, ahubwo umuntu wenyine w'umunyarwanda wavugiye ubushinjacyaha ni Marcel Kabanda uri perezida wa Ibuka. Kandi Marcel Kabanda nawe nibyo byayo yavuze ko yavuye mu Rwanda afite imyaka 17 muri za 70 na kangahe, ko na wafete jenoside yakorewe abatutsi yabaye atari mu Rwanda, ko atabonye ibintu uko byagenze. Ubwo rero byari bitangaje nyine ko abashinjacyaha baregaona na yuko atigeze ajya mu Rwanda, kandi akaza gushinjwa n'umuntu nawe uherutse afite imyaka 17. Bo muri kumva ko byari ibintu birebire, ariko mu bashinjacyaha baonana hari harimo abafaransa gusa. Donc uretse uwo Marcel Kabanda hari harimo na avoka wa communauté rwandaise, nawe wavuze, nawe wari muri iyo kipe y'abashinjacyaha, naho ubundi barabazungu gusa. Ubundi ikindi cyantangaje nuko donc njye nakuze nk'umunyarwanda usanzwe nzi yuko donc mu kwa kane mu 1994 habaye jenoside yakorewe abatutsi mu Rwanda. Ariko nibyo Gustave yavuze kare, ubwo ngubwo twamenye mu rubanza nyine ko afite mu kwa kane hari amafax abiri FPR yohereje yanteye ngiye urujijo pahapo ugereranije n'ibintu nari nsanzwe nzi. Ubwo rero ayo mafax imwe yayohereje ku itariki 12 z'ukwa kane 1994 ivuga ko hari kuba jenoside y'aba opoza tutsi ehutu. Iyindi fax ayohereza ku itariki ya 30 z'ukwezi kwa kane mu 1994, noneho ivuga yuko hari kuba jenoside Rwanda kandi yuko babifitiye ubuhamya. Ubwo rero njye ntago nari nzi yuko FPR igeze ivuga ko hari jenoside y'aba opoza hututsi cyangwa se ko hari jenoside Rwanda. Donc en fait impamvu byambere urujijo nuko hashize imyaka umuntu wese utavuze yuko habaye jenoside yakorewe abatutsi bamugira igicibwa, noneho nkibaza ntago nari nzi ko izo fax zabayeho. Donc ibyo nabyo biri mu buhamya onana yatanze yerekana nyine iby'ubuhamya yari afite. Ikindi kintu rero cyari ntuza gitangaje cyane ni umugabo unababwiye kare witwa Dupakiye yaje we yaje gutanga ubuhamya, ariko yanditse ibintu bye byose, noneho igihe ibyo yanditse birangiye aratangira noneho bamubaza ibibazo, uwiregura avoka wireguraga wabonana bamubaza ibibazo, bamubajije ibibazo amera nk'aho ataye ibyo yavugaga, noneho agira ararakara atubwira ati ibi byose n'ubundi ni ibinyoma, nta bwoko bwigeze buba mu Rwanda, ko nta bahutu n'abatutsi bigeze baba mu Rwanda, ngo abahutu n'abatutsi bari caste socio. Mbabwiza ukuri nashatse ijambo ryashobora gusemura caste socio, nasanze wenda umuntu yavuga ko ari urwego social, wenda bitewe n'imitungo umuntu yari afite. Ubwo rero ababituye aho ngaho, nuko ibyo nabyo rero ni numvise ari ibintu bitangaje mu rukiko rw'abantu baje bateguye dosiye kameme k'umuntu ageraho akavuga ibintu nk'ibyo. Uwo mugabo witwa Dupakiye nyine niwe nababwiraga wagereranije onana n'icyorezo cya COVID. Ubwo rero nyine ubwo mbabwiye ibyo nabonye bitangaje muri urwo rubanza, ubwo n'abandi banyunganira bakababwira rero ibikurikiyeho. Urakoze Nadine,
uyu cyane cyane igitangaje mu byo uvuze umuntu akuyemo hari byinshi cyane, ariko cyane cyane icyo kintu cyo ku cyo kwerekana ukuntu mu bashinjuraga onana hari harimo Abanyarwanda b'ingeri zose, harimo Abafaransa, harimo abasirikare, abasivile, abadiplomate, ariko ko ku ruhande rwa accusation nta munyarwanda n'umwe uretse uwo Marcel Kabanda wari muribuka. Ukibaza nyine nimba ari igitabo cy'abanyarwanda cyahungabanyije abanyarwanda koko cyangwa ari abo bafaransa baje kumushinja, cyane cyane iyo urebye nk'ama statut y'amasosiyo amwe n'amwe arega. Nafata nk'urugero rwa survie, umuntu wese agishobora kujya kureba amastatut yose ya survie usanga ko iyo association ikintu cya mbere igamije ari ukurwanya ngo neocolonialisme français en Afrique, ugasanga komisiyo yayo ari ukurwanya ibikorwa by'abafaransa muri Afurika. Ntabwo mvuze ko atari ko legitime cyangwa ko atari legitime, ariko ukibaza nimba koko nyamukuru impamvu bakurikirana onana ari ukubera ibyaba yaranditse cyangwa ari ukubera ko bashaka ku sinzi uko navuga mu Kinyarwanda ariko de regler des comptes à la France par rapport à ses actions muri Afurika. Tudatinze mu magambo najya mu ijambo wa umutumirwa wa gatatu ari we Alfred Antoine Uzabakiriho, nawe washoboye kujya i Paris araza kutuganiriza ku ingaruka z'urubanza, akatubwira izo ngaruka zizaba izihe yaba kuri onana ubwe cyangwa ku banyarwanda muri rusange. Alfred Antoine, ijambo ni ryawe. Murakoze, ndi kumvikana? Turakumva. Murakoze. We nkuko ubivuze nanjye nabashije kwitabira rura rubanza ku munsi wa nyuma urubanza. Mbanze kandi nanashimira Gustave wafashe umwanya agasobanura ibintu byose neza uko byagenze muri detaye, ndetse na Nadine nawe watubwiye uko yabonye ibyamutangaje. Ndabashimiye bombi. Njyewe rero ku bijyanye n'ingaruka mbona kuri ruriya rubanza, ingaruka ziba nziza cyangwa zikaba mbi, ariko ingaruka nziza ubwo ni igihe onana azaba yatsinze, ntabwo ndi bubitindeho. Hazabamo ingaruka nziza, hazabamo nabyita inyungu ku Banyarwanda ko amateka yabo azaba atsinze kandi ko azaba ashobora kuba noneho yaganirwa hatariho za birantega, hatariho za obstacles zituma abantu batabasha kugira ibyo baganiraho. Ingaruka mbi zo nizo nyinshi, ni nazo nifuza kuba natindaho kubera ko zimeze nka danje itegereje Abanyarwanda, ariko ntabwo ari Abanyarwanda gusa, nabonana ndetse n'amahanga yose akubiyemo abashakashatsi bashobora kwifuza gukora ubushakashatsi ku mateka y'u Rwanda. Kuri onana, duhereye kuri onana, ingaruka zizabaho ni uko kiriya cyaha ashinjwa, hari kiriya cyaha ashinjwa ni icyaha gikomeye, ntabwo wavuga ko ari icyaha cyoroshye. Icyaha rero mu mategeko y'Ubufaransa gihanirwa kuba aramutse atsinzwe ruriya rubanza yafungwa umwaka umwe, yakatirwa igifungo cy'umwaka umwe ndetse akanacirwa n'ihazabu 25,000 by'amayero. Ngira ngo ku badukurikiye bari mu Rwanda, umuntu agerageje kuvunja ku isoko rihagaze uyu munsi byafata nko muri 70,000,000 z'u Rwanda, urumva ko rero atari amafaranga makeya. Aramutse ageretseho ko onana yaba yafunzwe igifungo cy'umwaka, yaba yakatiwe igifungo cy'umwaka umwe. Ariko ntabwo byagarukira aho ngaho gusa, hari n'izindi ngaruka zindi zumvikana zitari izo ngizo zivuye ku mategeko. Hari uko n'igitabo cye gishobora kuvanwa ku isoko, nticyongere kuba cyagurwa kigacibwa, ndetse uretse na kiriya cyonyine, noneho n'ibindi bitabo, kuko icyo bareze nk'uko Gisabera bisobanuye n'ikiriya kivugwa kuri Operation Turquoise, ariko n'ibindi bitabo yanditse, murabizi ko nari umushakashatsi wanditse ibitabo byinshi ku Rwanda, nabyo bishobora guteshwa agaciro cyangwa se bigatakarizwa icyizere. Nayo n'indi ngaruka yava kuba onana yatsindwa runo rubanza. Onana nawe nk'umushakashatsi ku giti cye, muzi ko
onana ari muri bake babasha gukora ubushakashatsi bakagera ku mpapuro z'amabanga ubwo archive sinzi ko nazita mu Kinyarwanda ububiko bw'amabanga bwaba ari ubwo mu muryango w'abibumbye bwaba ari ubwo muri za leta zitandukanye nka leta y'Ubufaransa ari muri bake babasha kubigeraho bakabasha kubyanaliza bakandika ibitabo nka biriya bikubiyemo amateka abantu bamwe na bamwe bataba bifuza kumva onana rero nawe aramutse atsinzwe runo rubanza nk'umushakashatsi yatakarizwa icyizere kuko abantu bavuga bati ibintu wavuze ntago ari byo wagiye mu rukiko uraburana uburanira mu gihugu gikurikiza amategeko uratsindwa ubwo rero ntago ari byo ikindi mbona cyaba kuri onana FPR twese turayizi ubugome bwayo n'ubukana bwayo sinabura kuvuga ko nayo yashyiraho agaciro igishwa kayo nubwo n'ubundi ibyo tubona ubu ngubu ni urubanza rwasabwe na Kagame ni urubanza rwasabwe na FPR ntago nabura kongeraho ko onanatsindwe rura rubanza FPR yakomeza kumuhiga cyane naho yaba yarangije icyo gifungo yanishyuye amande y'ibihumbi 25 leta y'u Rwanda ishobora no kumushyirira impapuro zimuhagarika zimubuza kuba yatembera ku isi hirya no hino ku buryo ashobora gufatwa akaba yajyanwa mu Rwanda akongera agacirwa izindi manza za nyirarureshwa mu nkiko zo mu Rwanda donc rero mu magambo make kuronana murumva ko le danger hatari ni nini cyane kuri we ku buryo biteye inkeke cyane ku banyarwanda rero kuri twebwe natwe ntago twavuga ko bitatureba ni ibintu bidufataho cyane ni ibintu bireba abanyarwanda cyane nifuza ndetse ko abanyarwanda bajya bitabira imanza nk'izi ngizi kuko harimo ibintu byinshi bibareba tuvuge uru rubanza nk'uko Gustave na Nadine babisobanuye abambanjirije ni urubanza ruri gucirwa amateka y'u Rwanda amateka yacu niyo ari gucirwa urubanza amateka yacu niyo azakatirwa ku itariki ya 9 z'ukwa 12 ni urubanza rwavugiwemo amabanga menshi kubera kunyenyereza archive parler hari ibyanditswe donc impapuro mpimbano impapuro z'ububiko bw'ibanga zaravuze zaravugishijwe zavuze icyo zibitse ku buryo rero hari amateka hari amabanga menshi cyane yari abitswe nk'ibanga ariko yabashije kuvugwa mu rukiko Nadine yabivuzeho nk'izo fax ebyiri FPR yohereje muri Nations Unies iri kuvuga yuko jenoside ifitiye ibimenyetso ko iri kuyibona byari kuba byiza rwose FPR nanjye mbona nta kanya ko kuyisaba rwose abantu muri FPR mwakagira imana mwe ibyo bimenyetso nimubyerekane hakiri kare abateguye jenoside rwose bafatwe bahanwe ubwo rero nkurikije nkikomeza kuvuga urubanza ni urubanza rukomeye cyane kuko ni urubanza rwavugiwemo ibihugu bikomeye Amerika yaravuzwe Faransa bwaravuzwe Ububiligi bwaravuzwe Union Européenne yaravuzwe Congo yaravuzwe ni urubanza rufata ku bihugu bitandukanye ku buryo kandi bikomeye ku isi ku buryo umuntu atakwirengagiza ko ruzagira ingaruka ku mateka y'Abanyarwanda uru rubanza rero abambanjirije babisobanuye onana narutsindwa amateka yacu nk'abanyarwanda igice kimwe cyayo kizasirangana cyane cyane ubwicanyi bwakorewe abahutu hanyuma ubwicanyi bwakorewe abatutsi jenoside yakorewe abatutsi yo izarushaho kuba igikoresho cya FPR kubera ko nk'uko mubizi FPR ikoresha igiturufu ya jenoside yakorewe abatutsi kugira ngo icecekeshe abantu bose bafite ibitekerezo byigenga abantu bose bigenga mu bitekerezo abantu bose bavuga amateka yabo uko bayabayemo bamwe bazacecekeshwa kubera yuko mu kuvuga amateka yabo bashobora kuzavuga ibyo FPR idashaka kandi izaba ishobora kuzaba yaratsindiye muri urubanza bigatuma batabasha kubivuga
bisanzuye nta mususu kuko kubivuga bizaba bigize icyaha mu gihe uru rubanza ruzaba rubaye itegeko. Murabizi kandi ko wenda bambanjirije ndumva batabivuze ni ibintu byabaye nk'ibihurirana iminsi mike mbere y'uko urubanza rutangira. Muribuka ko Onana nawe yareze Kagame ko ashaka kuzamwivugana. Muribuka ko hari amatariki abiri nshobora kubibutsaho. Itariki imwe ngira ngo ni umwaka ushize, hari mu kwezi kwa karindwi mu mwaka ushize, hari itariki enye z'ukwa karindwi mu mwaka w'2023 Kagame yavuze ko amateka y'u Rwanda we na FPR bayandikishije amaraso kandi ko nta muntu waza kuyasibisha ikaramu cyangwa kwandika yandi akoresheje ikaramu. Ibyo rero yarabivuze ntitwamenye neza icyo ashaka kuvuga, ariko nyuma yaho nyuma y'umwaka umwe ejo bundi ku itariki 16 z'ukwa karindwi mbere y'igisa n'amatora bakoze, umunyamakuru yamubajije ati se abapfobya jenoside barimo Charles Onana, barimo Madame Victoire Ingabire, barimo Jean Boisbert, ati bimeze gute? Kagame aramubwira ati mubareke, ati bazapfurwa bapfuye, ati mubareke, bafite na Congo ngo ibashyigikiye, ngo igihe kindi kigera ngo tuzabyinjiramo. Njye ntabwo nabura guhuza ayo magambo yose, ndetse ngo ngize no kuri uru rubanza bita bigaragara ko ni urubanza rwasabwe na Kagame, urubanza rwasabwe na FPR, kandi arabizi neza ko rutsinze, yacecekesha benshi, arabizi ko rutsinze yabasha ya gukomeza gukoresha iturufu ya jenoside yakorewe abatutsi mu nyungu ze nk'uko tujya tubibona uyu munsi. Mu by'ukuri rero nuko nguko mu magambo make ndi kubona ingaruka zaba ku Banyarwanda ikomeye cyane, nuko igice kimwe cy'amateka kizasiga, cyane cyane ikiri cyanditse mu bitabo by'ubushakashatsi bwa Onana. Ahandi nuko abantu bazacecekeshwa ntibabashe kuganira ku mateka kubera ko rura rubanza rwaba rwagizwe itegeko. Ibyo kandi ntago bireba Onana gusa nk'umushakashatsi mpuzamahanga, umushakashatsi utari umunyarwanda, n'abandi bashakashatsi banditse ibitabo bikomeye ku Rwanda ba Judy Rever, ba Michaela Wrong, bari bose basirwa n'ubutegetsi bw'u Rwanda, ndetse n'abanyarwanda banditse ibitabo byabo bavuga amateka yabo, abo bose hariho risque, hariho danger yuko bacecekeshwa kuko uko bavuze amateka n'ibizaba bidahuye n'ibyo FPR yifuza bizaba ikibazo gikomeye. Ikindi cya nyuma nasorezaho mu kuvuga ingaruka ni uko amateka y'u Rwanda, ibyabaye mu Rwanda, Operation Turquoise ivugwa mu iki gitabo ihita ifata no kuri Congo, Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo, cyane ko Operation Turquoise ihana akarere ka Operation Turquoise karimo prefecture ebyiri zihana umupaka na Congo. Ubwo rero bifata no kuri Congo, kandi murabizi ko leta y'u Rwanda ihagarariwe na Paul Kagame ishinjwa ubwicanyi bukomeye cyane bwakorewe abanyekongo barenga miliyoni 10 z'abaturage ba Congo. Ibyo bikaba byanditse muri mapping report, raporo mapping nayo yanavuzwe mu rukiko. Bikaba kandi bihora byandikwa mu maraporo y'abahanga tunabita ngo iki aba expert de Nations Unies, abahanga bakorera umuryango w'abibumbye bakora bakora za enquete ku bwicanyi FPR na Kagame bakorera muri Congo. Ibyo bihora hafi buri mwaka cyangwa rimwe mu myaka ibiri tubona raporo nshyashya iri kuvuga ko ingabo z'u Rwanda zatumwe na Kagame kujya gukora ubwicanyi muri Congo. Ibyo byose rero umunsi igitabo cyanditswe n'umushakashatsi nka Onana cyateshejwe agaciro kigakurwa ku isoko kandi nacyo kivuga ku bwicanyi bwa Kagame muri Congo, hariho
risque yuko nabwo ubwo bwicanyi butazongera kuvugwa hanyuma izo nzirakarengane z'abakongomani nazo zikibagirana murumva rero ko ari ibintu bikomeye ngira ngo biri na bimwe bisobanura impamvu mu rukiko nacyo ni ikintu gitangaje wenda nakunganiraho Nadine wabanjirije biri mu icyo kibazo cy'uko amateka y'u Rwanda afata kuri Congo ikibazo cy'uko onana nacecekeshwa n'ubushakashatsi bwe bugateshwa agaciro ko n'inzirakarengane z'abakongomani zizaburizwamo abakongomani ubona ko bacyumvise abakongomani ubona ko uwo mubare wa FPR barangije kuwubona akabona icyo FPR igambiriye niyo mpamvu mu rukiko hari harimo abakongomani benshi cyane bitabiriye rura rubanza kandi ukabona ko bari très très actif bari bashyigikiye onana bamutera akanyabugabo bakamubaza ibibazo bakamuha umwanya wo kuvuga nyuma y'urubanza ukabona rwose ko bafite imbaraga mu kumushyigikira abakongomani rero ibyo ngibyo barabyumvise nakwifuza ko n'abanyarwanda nabo babyumva gutyo muri make rero ingaruka ni uko nguko nazivuga mu magambo make ubwo n'abandi bashobora kunyunganira murakoze urakoze cyane Alfred Antoine cyo navuga gusa ni uko izo ngaruka zimwe tuzibona deja mu Rwanda hari abanyarwanda benshi ndetse harimo n'abarokotse jenoside benshi uyu munsi bafunzwe cyangwa bakurikiranwe bazira ngo gupfobya jenoside kubera ko baravuze bimwe bimwe bijyanye n'ingingo zimwe onana arimo araregwa ukabona bene ibyo bintu abantu banyakurikiranwa mu Rwanda bashaka kuzabigeza no mu Bufaransa kandi ugashobora no kugera ku ingaruka mu bindi bihugu bitandukanye tugiye gufata umwanya w'ibibazo rero ndagira ngo nsabe Alfred Antoine kungira koste cyangwa guha ijambo abantu ba mbere bifuza kubaza ibibazo turabaha umwanya w'umunota umwe kubaza ikibazo kugira ngo dushobore gufata ibibazo bitandukanye tubiganireho nk'igice cy'isaha mukivuga mukanavuga uwo mushaka kubaza ikibazo Alfred Antoine ngira ngo ngiye ntabwo nshobora kubona barimo gusaba ijambo sinzi niba wowe ubabona nibwo nagira usaba ijambo ndamubona ariko nawe mukabera buri co host ushobora kuza kubakira ndabona uwitwa Mukashema Claudine ari gusaba ijambo na Maître na M Rusagara y'Ubusagara reka duhe ijambo Claudine Claudine umwanya ni uwawe urakoze kumpa ijambo Alfred Antoine ni uko mbabarira ntabwo natangiye ikiganiro cyose naje Gustave ageze hagati ntabwo nakurikiye intervention ye yose ariko ya Nadine yose nayumvise ibibazo byanjye ni byinshi ariko buriya kubera ko baduhaye umunota umwe sinzi niba birashoboka ko mbirangiza icya mbere reka mbaze Nadine nakurikiye kuva atangira numvise akomeza gukoresha inyito ngo jenoside yakorewe abatutsi arayemera ko iyo nyito ariyo cyangwa ni ukubivuga kuko ari gutyo babyita nyuma yaho yarari nkuko yabitubwiye nyuma y'ubuhamya bwinshi amaze kubona na nyuma y'uru rubanza nyine uko yavugaga yararimo ndetse n'impapuro ebyiri yatubwiye faxe yoherejwe na FPR nicyo kibazo cyanjye cya mbere icya kabiri ndakibaza wowe Antoine kubera ko mbona waje mu izina rya Jambo sinzi niba ari wowe uyihagarariye cyangwa ari uko wafashe iryo niba navuga ngo ni ibendera Jambo yakomeje kugaragaza ko hari abantu ifatanya nabo urugamba natanga urugero rw'ishyaka ririya musanga mfura arimo niba hari uwanyibutsa uko ryitwa ishakwe sesa kandi wari uri mu rubanza niba nibuka uko wavuze
kandi wumvise ubuhamya bwa Musangamfura. Ese nka sinzi niba uhagarariye Jambo, ariko nyine mvuze ko kubera ko ndi kubona baje mu cyapa cya Jambo, nka Jambo wasubiza niba muzakomeza gukorana nk'uko mwasinye amasezerano, gukomeza gukoranya nawe marigre ubuhamya yatanze, cyangwa muzabiganiraho buri contre Onana, kandi kuko bigaragara ko yari yafashwe nk'umutangabuhamya ku wa Onana. Nka Jambo urabivugaho iki? Icya gatatu ndakibaza Gustave, navuze ko ntakurikiye uko yatangiye, wenda namubaza ibiri ibitari mu byo yavuze, kubera ko ari hano nanjye mpari, nibwo buryo mbonye bwonyine namubaza publicoma, kuko hari ikibazo cyamubajijwe kuri Facebook kandi nzi neza ko ahari ntiyasubiza. Wenda ntago gihuye ni directomani na topic y'uyu munsi, ariko byaravuzwe ko ari mu bantu bashobora kuba baragiriye inama Onana kuba yafata Musangamfura. Nibaza ko hari ababivuze, ni njyewe nabyumvise kuri radio Isubyo, mbibona no kuri Facebook kandi bamutaginze ntiyagira icyo abivugaho. Ese abo bantu baba barabihuje n'uko hari Jambo ikorana na Nishakwe, bakaba ariyo mpamvu? Nibyo koko byarabaye cyangwa ntago ari byo? Murakoze, ndareka mbe ngarukiye kuri ibyo, nimba ari umwanya ndakomeza, mfite ibindi nka bitatu cyangwa bine. Urakoze Claudine kuri ibyo bibazo. Reka duhere kuri icyo kibazo cya nyuma, noneho duhe Ijambo Gustave gusubiza, hanyuma tubone ku Ijambo n'abandi bashobora gusubiza ibyo bibazo byabo. Urakoze, uraho neza Claudine. Bon, kuri icyo cya nyuma ntabwo nkunda kuza kujya impaka kuri Facebook, singiye kukubeshya, narabibonye. D'abord ntabwo nkunda cyane kuza kwandika ku bintu nk'ibyo biba birimo, rimwe na rimwe biba birimo ibihuha, amatiku, cyangwa se kudashaka kumenya ukuri. Ntabwo numva n'undi wese yabijyamo. Ni byiza rero kuja hano kwibaza, n'ubundi wari no kuntelefona n'andi usukambaza nkagusobanurira. No, ibyo bintu sinzi aho byaturutse, mu by'ukuri sinzi aho byaturutse. Nararebye mu bintu byagiye hingiraho, sinzi rwose umuntu wagize icyo gitekerezo cyo guhuza Gustave Musangamfura na Onana, siko byagenze. Donc ikintu cyo kive mu nzira. Ariko nanone icyambabaje muri somaka zabaye, ni uko abantu bagendeye ku gihuha cyatanzwe cyatangijwe n'umwavoka washinjaga Onana, ko umuntu burya wavuze ko Musangamfura hari ibintu yavuze bitari bijyanye n'ibyo Onana yakwicuza, ni Richard Gisagara wabivugiye mu rukiko kuri video, akabivuga uko yabifashe cyangwa se uko yifuza ko bigenda. Kubera ko uwo munsi biba, camanza uyobora urukiko yari yasohoye bamwe mu bari bari kubera gusakuza, gukoba cyangwa gukoma amashyi, ku buryo niba njye sinari mbare ko nabibwiwe, abenshi bari basohowe badashoboye kubyumva, ariko hari umwe cyangwa babiri babyiboneye. Naje kubaza barambwira ati aho ibintu binaba nta nubwo twabyitaye, kuko byari ibintu cyari ikibazo mu bindi byinshi cyane byari cyabashijwe kubona byari bijyanye n'ibyo Sharon na yifuza. Nuko icyo ngicyo ni kimwe cyanangaje cyane kubona ko impaka zavutse ku kintu cyatangajwe na avoka ushinja umuntu, kandi nyir'ubwite ngira ngo twese hano nta n'umwe wavuga ko amurusha kumenya uko abanyepolitike b'abanyarwanda bahagaze. Donc yagiye ashakisha abantu akurikije ukuntu n'ubundi basanzwe bavuga hanze n'ukuntu basanzwe bakora politike, ku buryo kuvuga ko Onana yatunguwe n'icyo umutangabuhamya we yavuze numva bitanashoboka. Ni umuntu w'inararibonye wateguye urubanza rwe yamaze umwaka n'igice awutegura, no kumva ko yatunguwe n'umuntu waje kumushinjura numva bitanashoboka. Gusoza kuri iyo ngingo, ni byiza ko dutegereza kumva icyo Onana yabivugaho, nubwo ngiye ku giti cyanjye yumva atari ikintu yazanagarukaho, ukurikije ukuntu avuga ibyo rubanza we ari ku rundi rwego, aravuga ingaruka za politiki, aravuga kubuza Abafaransa kuvuga ku byabaye, aravuga ukuntu FPR ishobora kuzana
amategeko yabo cyangwa se ideoloji yabo mu Faransa. Donc nkeka ko nawe ubwe iki kintu atanagitindaho, ubwo ndumva busuje ku ngingo y'ingenzi yuko ibyo bintu bashyizeho bitigize biba. Ariko dufatanye rwose dusubire ku ngingo nyamukuru z'urubanza, turebe nk'uko Wafrida abisobanuye bizava ngo ibi ni byiza kuko nibyo by'ingenzi. Urakoze. Ibindi bibazo nareka abandi babajije bakabona kugusubiza. Okay, urakoze cyane Gustave. Nadine, ushaka gusubiza ikibazo Claudine yakubajije? Yego, ikibazo nacyumvishe. Mu by'ukuri ntabwo nzi igisubizo ategereje, kuko ntangira kuvuga navuze yuko ntari umunyamategeko kandi ko ntanize amategeko. Ubwo rero kunsaba kurokonesa genocide yakorewe Abatutsi, nubwo se na kumubwira ko ngiye mbyemera, se byakungura iki kuri iyi debako deba ariyo urubanza rwabonana n'uko rwagenze? Icyo navuga icyakoze ni uko muri jambo wa ASBL hemezwa genocide yakorewe Abatutsi, hakemezwa na genocide yakorewe Abahutu, nubwo nta bucamanza bwari bwayiburanye. Ubwo rero tugarutse ku byerekeye urubanza rwaonana, ndumva ibyaba byiza ari uko tureba nawe icyo yabyanditseho, uko abyandika n'icyo abisobanuraho, bikatwumvisha imyumvire ye, kuko hano ntago turi ntago twaje kumva imyumvire ya buri wese uko imeze. Turabizi yuko ibitandukanye inuzuzanya. Donc ubu ngubu turi kuvugana uko urubanza rwaonana rwagenze, nicyo cyatumye dufungura space uyu munsi tukavuga. Nizere rero ko nsubije ikibazo cyawe neza. Okay, urakoze cyane Alfred cyangwa Gustave, hari ikintu mushaka kongeraho? No, ndumva tuvuze bihagije kuri icyo kibazo. Sinzi niba hari undi muntu wifuza kubaza, kuko byaba byiza dushoboye guha ijambo abantu benshi bashoboka tukagerageza gusubiza n'abandi. Merci Gustave. Hari bo ku kibazo Claudine yarabajije niba mpagarariye Jambo, ndi umunyamuryango wa Jambo ariko ntago ndi umuyobozi wayo. Ubungubu ntago ndi mu buyobozi bwa Jambo ariko ndi umunyamuryango wa Jambo. Reka duhe ijambo ukurikiyeho, wasabye ijambo ni Rusagara. Ndi kubona muri hando ye handitseho ko ari umuvugizi wa RNC. Rusagara, umwanya ni uwanyu. Rusagara yava kuri mute akavuga, fungura mikoro. Murakoze cyane, ndabashimira ko mwateguye iyi space kandi mukagerageza no kutunyuriramo muri makeya ibijyanye n'uru rubanza ukuntu bimeze. Ntago rero nshobora gutinda, mfite ibibazo bibiri. Ikibazo cya mbere ni icyerekeranye n'ibyemezo byifuzwa kuri buri ruhande. Nagira ngo mbabaze, ngiye ku giti cyanjye sinakurikiye urwo rubanza, kandi bivuga ko hashobora kuba hari na benshi batarukurikiye bari hano muri space. Ariko ku bantu baba baragiyeyo, uruhande rurega ni ibihe byifuzo rufite rushyikiriza urukiko, rukaba turifuza ko urukiko rwategeka kimwe, bibiri, bitatu, ABCD ni ibiki basaba. Hanyuma n'uruhande rwaonana mu kwiregura ni ibiki basaba urukiko ko rukwiye gukora. Icyo ni cyo cya mbere. Hanyuma icyo cya kabiri ni icyerekeranye n'ubutabera. Tumaze imyaka myinshi guhera muri za 90 tureba imikorere y'inkiko, tureba ko koko nubwo hari ubutabera buba butangwa, ariko rimwe na rimwe imikorere y'inkiko ko igenda yivangwamo, bikaba rero bitanashidikanywaho ko bitewe n'imiterere y'uru rubanza mwabisobanuye ko bishoboka ko n'inkiko zishobora n'urukiko rwaburanisha urubanza narwo rushobora kuba mu buryo bumwe cyangwa ubundi rwagira
uko rutwara iki kibazo bitari mu nyungu z'ubutabera ahubwo wenda bikaba byaba mu nyungu z'ubutabera bivanze n'izindi nyungu bijya bibaho wenda ntago ngira ngo mbabaze ikibazo cyo kugira ngo muteke mugire icyo muvuga ku kibazo kiri imbere y'urukiko kitarafatwaho icyemezo ariko nk'uko mwabisobanuye ubona ko uru rubanza ruramutse baruciye in favor ya Onana ubona ko hari ibintu byinshi byo muri FPR byakwikubita hasi izo rero izi mpungenge ziba zihari nabo izo mpungenge barazifite kandi nibwira ko bakora ibishoboka byose kugira ngo bitazagenda nk'uko nguko hanyuma nanone wa baruca en faveur ya yabarega na FPR naho ubona ko hari ibibazo byinshi byabaho mwabivuze ahangaha birimo twebwe abanyarwanda ndetse birimo n'abaturage bo muri Congo n'abakongomani ibibazo bishobora kuba mwabivuze naho bashobora kubisubiramo nkabona hari ukuntu rero hari ukuntu izi manza zijya zigenzwa rimwe na rimwe hakabaho uburyo bashobora urubanza rushobora gutangwa gucibwa ntiruhe ijana ku ijana iby'uruhande rurega rwifuza ndetse ntirunatange ijana ku ijana iby'uruhande ruregwa narwo rwifuza nkaba rero ngira ngo numve niba mwarashoboye kubisesengura ko mwabibonye mu gihe urukiko rwahitamo kujya hagati ntirwifuze gusibanganya amateka no guha imbaraga FPR zidasanzwe cyangwa se ntirwifuze nanone no gusibanganya ibyo Onana yakoze rugashaka kujya hagati niki batubonera kitaba gisibanganyije amateka yacu uko yakabaye niki batubonera kitaha FPR imbaraga ni niki batubonera kandi kitafata akazi Onana yafashe ngo bakakubite hasi bakabishyiraho ku buryo ubona uruhande rwose rugize icyo rukura muri rubanza murakoze okay murakoze cyane sinzi hagati ya Nadine Alfred na Gustave wifuza gufata ijambo ngo asubize ibyo bibazo Gustave yabisubiza njye na hari umwanya Gustave dekangirize kugira vuba tugire n'umwanya wo kuganira n'abandi icyo impande zombi zisaba Onana arakurikiranwa kuba yarishe itegeko rihana abanyabyaha no kuvuga ko ari kuburanishwa nk'umuntu wakoze icyaha cyoroheje izo bita deli ku buryo usaba igihano ari umushinjacyaha procureur donc abarega ari bo ya miryango twavuze na abaregera indishyi donc bo icyo bazasaba na amafaranga azishyurwa na Onana Fredy yavuze ko bashobora kumukatira ibihumbi 25 by'amayero urebye baramutse banabikabije bamuca kwishyura ibihumbi 45 kuri buri shyirahamwe ryamureze niba ari imiryango itandatu ubwo bakuba gatandatu nabyo birashoboka donc abaregera indishyi n'akababaro nicyo ngicyo basaba bishatse kuvuga ko nyine kugira ngo bibone urukiko rwemeje ko Onana yishe itegeko yuko yari umunyabyaha kandi ko icyaha yakoze cyagize ingaruka cyangwa se cyatondetse cyababaje iyo miryango yaregeye iyo niyo principe nyine ya parti civile noneho ku ruhande rwa procureur niwe usaba igihano kandi agasaba igihano wakurikije icyo amategeko ateganya nicyo twavuze kare gitangaje cyane kuko procureur nta gihano yasabye ngo ni ibintu bidasanzwe ko urukiko rubanza rube noneho procureur ntasabye igihano kandi avuga ko umuntu yakosheje abayisesenguye bavuze ati ni uburyo procureur ahubwo we yabonye ibyo kugira ngo ahagarare hagati navuga ati ibyoona navuga ndabona bikaze reka mbisubiremo byemeze ariko nanone akavuga ati kameme nabikuye iregura wenda ishobora kubifatika reka ntagire icyano musabira mbese ugasanga byose abihariye urukiko
donc abo abarega na procureur ni ibindi byose una nawe icyo usaba nta kindi uko bamugira umwere bamugira umwere ibyo birego babitesha agaciro bamagane bamurega kandi bemeze ko ibyo yanditse mu gitabo cye ntawe bihuriye no guhakana cyangwa gupfobya jenoside ngibyo murakoze urakoze Gustave nimba ntacyo Alfred Antoine na Nadine bafite bifuza kongeraho ngira ngo hari Rosemary wari usabye ijambo ariko sinzi nimba Rosemary ushobora gusaba micro ok ndabona atarahabwa micro Alfred Antoine hari abandi ubona basabye ijambo mu gihe Rosemary yikonekta oya ndahinduye request ndi kubona Okay. Rosemary, ushobora gukora request gufata ijambo? Okay, ndabona bitarimo birakunda. Hagati aho nabonye hari na Claudine uvuga ko hari ikibazo hatanyuzwe, turaza kumuha ijambo hagize n'abandi bamaze kubaza ariko nimba nta bandi nabo twakongera tukamuha akongera kubaza. Claudine, ndabona ukiri intervenant, sinzi niba ugifite micro, kuko wanditse kuri intervenant. Claudine, ushobora gukora request, wari umaze kwandika ko utanyuzwe n'ibyo bagushubije ko wari ufite ibindi bibazo. Sinzi niba wakongera ugakora request noneho ugashobora kubaza icyo kibazo kindi kitashubijwe. Hagati aho sinzi nimba Alfred Antoine cyangwa Nadine cyangwa Gustave bafite icyo bashaka kongeraho mu byo twaganiriyeho uyu munsi mu gihe dufata tuwe ijambo abandi bifuza kurifata Rosemary ntago birakunda ko Rosemary cyangwa Claudine Okerumuza nafata ijambo unyemereye Oui, waba ufashe ijambo nta kibazo mu gihe dutunganya ndifuza kugaruka ku byo Alfred yasobanuye niba byanafasha kugira ngo wagire n'undi ubaza ibibazo cyangwa se tugeze igitekerezo ni ukuvuga ku ngaruka bizagira ku muryango nyarwanda ku banyarwanda muri rusange kuko urebye ni nacyo cy'ingenzi ubanza ari kubera i Paris kandi uri ku kurikiranwa ari umukamahune ufite ubwenegihugu bw'ubufaransa akaregwa n'imiryango y'abafaransa gusa murega harimo twabivuze abanyarwanda bibiri umwe kandi ni umwavoka abandi bose ni abafaransa cyangwa abanyamerika ari kuburanishwa imbere y'urukiko rw'abafaransa ndetse n'abafaransa batigeze bagera mu rwanda si ni gute iki kibazo kigiye kuba kinjyana muntu ku banyarwanda bari mu rwanda cyangwa se bari hanze Fredi yavuze ariko byiza ko tubigarukaho murabizi nyine ko tumaze imyaka 35 tukaba 30 cyangwa 35 turi mu bibazo byo kujya impaka ku mateka ku bintu byabaye kubera ko abantu baciye mu nzira zinyuranye abantu bababaye mu buryo butandukanye ntabwo nkunda kuvuga ko hari ababaye kurusha abandi kuko iyo uteze amatwi umuntu wese urumirwa gusa ariko ugasanga nyine kugira ngo twese tuzahurize ku myumvire imwe y'ibyatubayeho nk'abanyagihugu basangiye igihugu nk'umuryango nyarwanda ari ikibazo gikomeye cyane kizamo gushyuha imitwe abantu bagatukana abandi bakaba banarwana ndetse wanavuga ko n'intambara zabaye n'iyo jenoside n'izo jenoside zabaye byose ni ikibazo cyo kunyuranya ku mateka no kutumva kimwe impamvu abanyarwanda babayeho gutyo donc uru rubanza rero rwabaye occasion ya mbere y'uko amateka anyuranye ashobora kuvugwa abakayatega amatwi umuntu akaba yavuga ati nshiteka nemije ibi n'ibi kuko ni ikintu kitigeze kiba mu rwanda
na mbere ya 1904 burya ntabwo muri abihakana ariko ryo samateka yandikwaga n'abatsinze rugamba rwa politiki cyangwa rugamba rw'intambara ugasanga aje kwitura ku banyarwanda bamwe bakayishingira abandi bakayamagana ugasanga uwo mwanya n'urwo rubuga rwo kwicara abantu bakavuga bati si amateka tugomba kugenderaho aduhuza n'ayahe ugasanga bitarigize ibyo hari mu Faransa twabonye ko ibyo bintu bishoboka twabonye ko ibintu bishoboka abantu bakaza ubwo aragizaga nka n'abakabeshya ariko nubuze iki kintu kirashoboka nongeye mbona ko mu ngaruka nziza zishobora kuba kuyemo naona ya hamwe cyacya tahamwe cyaha nuko bishoboka ko twakwicara tukabareba amateka yacu tugashaka impuguke zicara zikumvikana ziti bo ibi ngibi ikibazo tubyige ku cyaha ibi ngibi nta kibazo ugasanga mbese twese dushobora kwisanga mu mateka y'igihugu cyacu njye mbona ariyo nyigisho nakuyemo kumva ko abantu bazi bakavuga ibyabo n'abandi bakavuga ibyabo none urukiko abantu bose bemera cyangwa se urwego cyangwa ubuyobozi abantu bose bemera bakaba bavuga bati ni ibi ngibi byemejwe mbona ari urugero ese twazafatiraho simvuze ko bigomba guca mu rukiko ariko niba icyo kibazo kigihari ugasanga mu Rwanda baraho bavuga ngo ko barwana n'abantu bahakana jenoside hirya no hino ku isi no mu Rwanda barafunga abantu ngo yavuze iki nuko icyo kibazo kigihari ura rubanza rero ni urugero yuko ibintu bishobora gukemuka abantu bicaye bakabiganira hari ubushake bwo kwemera nyine uruhare buri wese yagizemo kuko akuriye batubwira ngo ni bamwe gusa bakosheje nabyo ibifata kandi kuko biragaragara nyayo nyuma y'imyaka 30 ni ngahe yose ntabwo birafata ko abantu bakwemera ko igihugu cyagize hariya ari umuntu umwe cyangwa babiri cyangwa icumi babigizemo uruhare abandi bose babigizemo uruhare bisasaba ko bose birimo uruhare maze rero ayo mateka tukayemera abazadukurikira bakazaza basanga iki kibazo kitagihari bara nicyo nagira ngo nongere ku byo Alfred yavuze ngo niba hari abandi bashoboye gusaba ijambo kurumza wareba niba tugifite umwanya wo kuganira nabo murakoze ndakoze cyane Gustave yego turacyafite umwanya mukeya hari gusaba ari basabye ijambo ikibazo nuko tutarimo kubabona hari Rose Marie wari wasabye ijambo hari na Noble Marara wari wifuzaga gufata ijambo ariko ndabona ikibazo kiri kuri technique umuntu atabona request kugira ngo umuntu ashobore kubaha micro sinzi nimba Alfred ushobora kongera ukoreka reba nimba ubabona ngo umuntu abahe ijambo agataho hari ikibazo naba mbajije Gustave cyangwa na Nadine mu mwebwe mwarimu hari cyangwa Alfred murumva donc umwanzuro w'urubanza uzatangwa ku itariki ya 9 Ukuboza azaba ari d'ailleurs ku munsi mpuzamahanga Convention internationale de répression contre le crime de génocide yafatiwe mu gihumbi kimwe magana cyenda mirongo ine n'umunani agira ngo mbabaze amahirwe yuko onani yatsinda urubanza ye mugereranyije nko ku ijana mwavuga ko ari nkangara afite amahirwe yo gutsinda menshi cyangwa amahirwe yo gutsindwa ruriya rubanza uko mwabibonye wenda wibibazina di ahantu habaye urubanza se kuriya nabonye bikomeye kuvuga ngo yazatsinda cyangwa se uyazatsinda buriya na abacamanza nibo bazaruca nyine bakavuga niba ibyo barega onana bifite ishingiro cyangwa se ibyo we yiregura ari byo bifite ishingiro gusa bijya kurangira ku munsi wa gatanu onana we yavuze yuko natsindwa atazaba atsinzwe kubera ibyo yanditse ariko ko azaba atsinzwe ku mpamvu za politiki ubwo rero ni ukubitega amaso nongere mbivuge rwose njye ntago ndi umunyamategeko ariko ntago namenya niba iyo urubanza abantu bari kuvugana gutya baterana amagambo ntago namenya kuvuga ngo uyu yatsinze cyangwa yatsinzwe niko njye nabibonye atuka
Okay, urakoze cyane Nadine. Gustave, hari icyo wakongeraho? urakoze ntabwo numvishe neza ariko icyo wavuze uti dufite ikibazo cya tekinike ntabwo abantu bari gushobora gufata ijambo Ubu noneho ndumva byakunze. Rosemary ashobora gufata ijambo. Ndabona yazamuye akaboko. Urakoze. Ni njyewe ugezweho Yego, Rosemary, go ahead. Yes, ndabashimiye cyane ndabahobeye mwese muri bane Nadine, Ruhumuza, Gustave, Jambo ndabahobeye ndabakunda Imana ibahe umugisha ndabashimira ko mwaje kutuganiriza katuganiriza neza nk'abantu b'imfura hari ibibazo byinshi mwibajije icya mbere nongera kubashima ni ukwitanga gufata umwanya mukita ku bibazo by'Abanyarwanda mu gihe abantu benshi mu rubyiruko batita ku bibazo by'u Rwanda nyamara nakwibaza ko umuntu wese ugihumeka yumva ko igihugu kimureba kandi agomba guharanira uburenganzira bwe ndabashimira ko mubyitaho mwarimu urubanza rwa Onana ibibazo bingiye kubabaza ese mwahitagamo abatangabuhamya mushingi mbega ni bande bahitagamo abatangabuhamya bagenderaga kuki kuko nakunze kubona haribanzemo abanyarwanda benshi bari mu Rwanda muri cya gihe cy'1994 icyo ni ikibazo cya mbere cya kabiri nkurikije analyse zanjye reka mbonera kubwira abanyarwanda batakurikiye urubanza rwa Charles Onana kujya kuri radio Inkindi no Inkindi cyangwa Ikamba ni iyihe harya ni Inkindi kwa Musabyimana aravuga muri make uko urubanza rwa kw'imanza zatangiye ni ibintu yavugaga neza nkamwe cyangwa se imazo by'abanyarwanda kuko urubanza ruri muri Paris ruragaruka ku banyarwanda babuze ubuzima mu bihe bitandukanye ariko nanone babambuye ubuzima abenshi ni abari muri opposition kuko nibo barafite inshingano zo gukiza abanyarwanda cyangwa se kubakerera imitwe nanone nkamwe nk'urubyiruko cyangwa se mwifuza ineza y'abanyarwanda kuko nakurikiye rwa rubanza umusatsi umva ku mutwe ndavuga ngo ese mana niba ubwicanyi bumeze gutya bwari mu bantu bavuze ko batashye bazanye amahoro umuntu akaza kubwira ngo aje kugucyura aje azanye amahoro muje gushyira umwe hamwe muje kwiyunga ariko afite n'ifuni ku ruhande akagukubita ifuni ntumenye ko ayigukubise uyu munsi none abanyarwanda ko ariko ari kumenya ko inkotanyi zari zifite ifuni ariko zinaririmba amahoro kandi tutirengagije abasirikare bakubise amafuni abanyarwanda na benshi umunsi none abari muri opozisiyo n'abari nibo bagarukaho tubaye dukora iperereza cyangwa se agakorwa nkete abari muri RNC ababafashe ibyemezo bifatika mwakiragiye mu bwicanyi bwagaragaye n'abari muri opposition nkababaza ese ko dushaka imidirama twari gutegetse kandi twa turi kumwe n'abantu bambuye ubuzima ababyeyi inshuti abavandimwe abana abavandimwe bacu inshuti bakaba baragize uruhare mu kubaka ubwo bwicanyi bunatugejeje aha ngaha ubwicanyi buri kashe kuko interahamwe zaricaga ariko zikica umuntu zigasigara zimukize ku karubanda ukabuze ko interahamwe yamukubise ifuni ukabuze ko interahamwe yamwishe ukabuze interahamwe yamwishe ariko inkotanyi zo ntago ariko zabikoraga zarazaga zikakubwira uti ngo tukubwire mukagenda mugiye mu nama ukagenda ntugaruke akaba impamvu uyu munsi n'ubwicanyi bw'inkotanyi buri kudutungura kuko bo ni ibintu bari baraprepaye barateguye bakabikora mu buryo bw'ibanga kandi mu buryo buri makiye nde nta muntu utabivuga mbega bireti ubwo nkababaza ngo nubwo ari urubanza rwa Sharonana ariko hari isomo bitwigisha hari cyo dukura mu cyo nacyo nakufije ko tukivugaho ku bigendanye n'amateka y'abanyarwanda noneho abantu bakeka ko ubwicanyi kandi batanatubwira uruhare bagize mu kwica batanatubwira aho bacu babashyize batanatubwira uko babiteguye cyangwa se uko byakorwaga usibye kuba tuvuga ngo baratwishe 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 kandi bakabikora mu buryo bwana bateguye pe bateguye umuntu atarazi aho umuntu akubwira ati mbisubiremo tujye mu nama ukagenda ugiye mu nama ariko ukagenda ugapfa mu gihe interahamwe yo yazaga ifite umupanga ifite n'umuhoro ikagukubita ifuni ikagukubita umuhoro ugasigara urambaraye ngiye kurangiriza isomo ryabigije ni iri niri nifuza ko mubitubwira noneho nkamwe mushaka ineza y'abanyarwanda bose n'ubutabera dufite abicanyi bari muri opozisiyo bakekwaho biri kuvugwa mu ipari kwa noneho kwa ni gute ejo tutakongera kwicwa cyane cyane ko tutazi ko abatwishe babiretse usibye ko batubwira ngo tujye Kigali ariko n'ubundi muri 94 bate bavuga ngo tujye Kigali bazi Kigali ko bafite n'amafuni baradukubita baraturangiza noneho ndababaza nkamwe imezire mwafashe ni izihe ikindi cya kabiri hakorwa iki kugira ngo
twitandukanye n'abicanyi, dukumira abicanyi aho baba bakagera imbere n'inyuma. Murakoze. Urakoze cyane kuri ibyo bibazo bibiri. Kaduhere kuri icyo cya mbere urubajije, ni bande bahitagamo batanga ubuhamya mu rubanza rwa Onana, hanyuma tubone kujya kuri icyo cya kabiri cyerekeye mesure twafashe byerekeye ngo abicanyi baba bari muri opposition, na n'ingamba twafata ngo kwitandukanya nabo, ngira ngo nibyo warubajije. Alfred, Gustave na Dina, arushaka kubanza gusubiza icyo kibazo cya mbere? Yego, umuntu yagisubiza. Mbese kuvuga ngo mu rubanza umuntu uhitamo abatangabuhamya, ndumva ari ibintu bigomba kuba byoroshye, kuko niba ndeze umuntu ikintu nkashaka abatangabuhamya, ni njye ujya gushaka abatangabuhamya bamfasha ko ikirego kimuhama. Niba kandi ndezwe nkajya mu rukiko, icyo gihe ni njye ujya gushaka abatangabuhamya baza kunshinjura. Ni ukuvuga yuko umuntu warezwe cyangwa urega niwe ujya gushaka abatangabuhamya bamufasha, sinzi ukuntu abivuga mu Kinyarwanda, bamufasha kwapuya ibyo ari kuvuga. Ni ukuvuga yuko abatanze ikirego ari amashyirahamwe yashatse abatangabuhamya babwo, noneho na Onana nawe ashaka abatangabuhamya be bazamurengera, akurikije uko azi abantu, akurikije uko azi Abanyarwanda, akurikije uko azi Abazungu, akurikije uko azi dosiye y'u Rwanda n'abayikozeho. Nuko ubwo rero ndumva aricyo nakubwira. Ikibazo cya kabiri ndareka hagira uwundi ukigusubiza. Nafata ijambo Humza. Gustave, yego, komeza. Bon, mite nuzuza Nadine, byumvikane neza, muri urubanza ni Onana n'umwavoka we bahisemo abatangabuhamya bose. Nadine arayumvise ngira ngo biranumvikana. Na n'ubu sindumva impamvu abantu bashobora gukeka ko umuntu uri mu rwego rwa Onana hari umuntu wamushuka cyangwa se wamwoshya ngo akajya gufata umuntu atizeye cyangwa se atazi ibyo azavuga. Wenda tuzabiganira ikindi gihe, ariko hatwe twari turiyo twabonaga ukuntu shano Onana n'umwavoka we bametriza dosiye, bafite impapuro zifite nk'amapaji 1000, bavugana n'abantu bakoze ubushakashatsi kuva kera Onana amaze imyaka 25 akora yandika ku Rwanda abatanga ubuhamya bose be, ngira ngo ashobora kuba azi mu mutwe uko bavuga amateka y'u Rwanda, uko bahagaze muri politiki, kandi ndakeka ko yanabahisemo azi non seulement icyo bazavuga, kandi azi n'uko n'icyo azabakuramo kuba abagije imbere y'urukiko. Ahubwo umuntu yakubaza se kuki atahisemo abandi, kuki atagiye gushaka abandi, usanzwe tuzi wenda twabiganira, ariko abo yahisemo njyewe sinshidikanya ko yabikoranye ubuhanga, twese tumubonaho. None kuri iki kibazo kindi warubaje cya kabiri kirekire, bizasaba ko dukora indi space, bizasaba ko dukora indi space kuko ntabwo ari ibintu byoroshye, turabizi muri bya bintu tumaze imyaka tuganira kuko bitoroshye. Ariko icyo nakubwira ni uko mudangagaciro ngiye kukijyanye mfite na jambo dufite, ikintu cy'ubutabera ni ikintu gikomeye cyane. Ntabwo ubutabera bupfa gukorwa abiciwe cyangwa se bakoreye ibyaha batemeye inzira igomba gucamo. Icyo nshatse ni ukuvuga ni uko abantu bumva ko bazafifika ubutabera bitanyuze abiciwe, ibishoboka. Inzira nyine ya mbere ni uguca imanza abantu bakoze ibyaha bagahanwa, n'inzira abantu bose bazi gukora. Hari abajya bavuga ubundi buryo, si ku Banyarwanda gusa iki kibazo gihari, kirimo no muri Afurika y'Isi babiciyemo, no mu bindi bihugu bagiye bashaka icundi buryo bakemura ikibazo cy'ubutabera. Ariko icyo twese tugomba guhuriraho ni uko nta kintu kizaba abavictime batakemeye, ngira ngo nicyo navuga kandi nemera ko twese tugomba kugenderaho. Ariko twemere tuzashaka indi undi mwanya dukore space hari kuri iki kibazo, kuko ni ikibazo kitoroshye,
maze dusubire ku rubanza rwa Sharuna da keka tutanasigaranye n'iminota myinshi cyane ngo ruhumuza namusubiza Jean murakoze. Cyangwa Fredi Oui, merci Gustave, urakoze. Ndi kubona Ruhumuza yabaye déconnecté ariko ashobora kongera kwinjira mu kanya. Reka duhe ijambo undi muntu kuri ok, très bien. Ok, ngaho ko sinzi nimba hari abandi bantu bari hari ijambo Alfred niwe ushobora kubabona. Hari Veritas Info wari wasabye ijambo ariko ntabwo ndi kubona, nari namushyizemo ariko ntabwo nkiri kumubona, sibanza ya disconnectinze. Hari Veritas Info yari connecte ashobora gufata ijambo. Veritas Info, ijambo ni ryawe. Murakoze, ndabashimiye cyane. Sinzi nimba munyumva kuko ndahantu ndafite connection imeze neza. Muranyumva? Turakumva. Murakoze, ndabashimiye cyane. Ndashimira mwebwe bane mwaduteguriye iki kiganiro cyiza cyane, kuko giteye amatsiko kandi kirimo inyigisho nyinshi kinatureba twese. Njye rero ntabwo ari ibibazo mvuga cyangwa mbaza, ahubwo ndagira ngo ngire icyo nongeraho kuri ibyo mwatubwiye, cyane cyane ku byerekeranye n'ingaruka. Ingaruka mwatubwiye nizo rwose zirasobanutse, ariko nkaba mfite icyizere cy'ubutabera bw'u Bufaransa, cyane cyane ko butanga amahirwe yo kujurira. Hari umufaransa wanditse igitabo, Pierre Peya, nyakwigendera Pierre Peya, cyitwa Noir Blanc, plutôt Noir Fureur et Blanc Menteur. Yarezwe ikirego kijya kumera nk'iki cya Onana, aho bavugaga ko yapfobije Jenoside, cyane cyane ko yavuze ko ngo Abatutsi ari ababeshyi, ko na FPR yabeshye kuko ari Abatutsi. Hanyuma mu rubanza rwa mbere, mu rukiko rwa mbere nkuru Onana yaburaniyemo, yaratsinzwe, hanyuma arajurira, mu bujurire aratsinda. Ibyo byatumye ibyemezo byafashwe n'urukiko rwa mbere biseswa. Kandi hano hari n'ibirego bizamuka bikarenga n'u Bufaransa bikajya mu rukiko rw'u Burayi. Icyo rero njye nishimira cyane muri uru rubanza ni uko Onana aramutse wenda anatsinzwe, twabivuga gutyo uretse ko bitanshimisha, kimwe n'abandi bose baba bifuza ko atsinda, ni uko hari ubuhamya bwatanzwe kandi ubwo buhamya bukaba bugenda bukurikirana no mu nkiko igihe habaye ubujurire. Ntibongere guhamagara ba bantu ngo nibaze batange ubuhamya, kuko bubikwa ku byuma, mu majwi, mu mashusho no mu nyandiko. Buriya buhamya bwahawe Onana ni ukuvuga ngo bwahawe Abanyarwanda twebwe twese ndetse n'abanyamahanga barebwa n'iki kibazo, ni ikintu gikomeye cyane kizadukurikirana, tuzifashisha mu mateka yacu nk'uko muri kubivuga, mu kubaka igihugu, mu kubaka ubumwe n'ubwiyunge bwacu, mu gukosora amateka mabi twagize, ku buryo noneho no mu butabera bwaba ubwo mu Bufaransa, bwaba ubwo mu Burayi ndetse n'ubw'Abanyarwanda, tuzifashisha buriya buhamya, kuko ababutanze igihe bazaba batanahari ubwo buhamya tuzabwifashisha, kimwe n'ubwatanzwe Arusha ndetse no mu zindi nkiko zagiye ziba nk'izo za Pierre Peya, nk'urwo rwa Pierre Peya nari mvuze. Nicyo kintu rero nishimira mvuga nti ikintu cya mbere tugomba kwishimira ni buriya buhamya, bari abatangabuhamya, ibimenyetso batanze, amakuru batanze, uko byagenze ni ikintu gikomeye cyane tuzifashisha, Abanyarwanda bazifashisha mu kubaka igihugu no kubaka ubumwe bwacu. Ok, urakoze cyane. Ikindi rero nakongeraho gatoya, wenda cy'amatsiko nabazaga cyane kandi mbashimira muri ijambo,
ni cyerekeranye n'abandi banditsi b'ibitabo twavuga nka Jidireva twavuga nka Michel Rong ndetse na Bambeko ese mu rurubanza sinagize amahirwe yo kurikurikirana wenda imbona nkubone hari amakuru y'ibitabo cyangwa se ubuhamya baba baratanzemo cyangwa se twaba tubibikiye nabo mu bindi mu zindi manza zazaza kuko hari n'abifuza kuko n'abandi baregwa nabo bagatanga abatanga buhamya murakoze na ku kabazo k'amatsiko nari mfite nimba muri abo banditsi muri abo batanga buhamya bagaragaje mu kwandika nimba hari ubuhamya bwabo bwa bwaravuzwe muri ruriya rukiko murakoze hari uwasubiza urakoze cyane kuri ibyo bibazo hari uwasubiza ku kabazo k'amatsiko hanyuma tukaha ijambo Noble Marara Gustave ndabona usabye ijambo kugeza ubu Sharon niwe mwanditsi niwe mushakashatsi wa mbere ugeze imbere y'urukiko ariko mu ngaruka twavuze nyine haza barimo hazavamo jurisprudence donc n'abandi bashobora kuzakurikirana wenda abanyamategeko batubwira ko ibyanditswe mbere y'isomwa ry'urubanza rwaonana byo ntabwo byaba bigikurikiranwe ariko ibizaza nyuma byo bishobora kugwa muri ibyo ngibyo Gustave ngira ngo ikibazo ni ukumenya nimba baratanze ubuhamya muri uru rubanza cyangwa nimba baragaragaye ngira ngo yari icyo kibazo nimba ntibeshye nibyo rwose nibyo oya ntawe twabonye mu abo banditsi yavuze ntawe ugize agaragara okay urakoze kuri icyo gisubizo Noble Marara wafata ijambo gusuhuze ndasuhuza n'abandi bari hano muri space ndabashimira kuba mwakoze space yitabiriwe n'abantu benshi cyane ku mpamvu zikomeye cyane ndibaza mu bumenyi bwanjye buke maze iminsi nkurikirana uru rubanza ndetse nkaba nshimira cyane abanyarwanda n'abanyekongo bakomeje gufata mu mugongonana kuko n'umwanditsi mpuzamahanga ntabwo ari umwanditsi wandika ku Rwanda gusa ndetse nkaba nibaza ko uru rubanza rwari urubanza rusa nk'aho rushaka kumutesha umurongo no kumutesha profession kumutesha akazi k'umwuga akazi we yigiye afite n'ububasha bwo kugakora kwandika ku bintu afitiye ububasha kuko ni scholar ni umuntu wigishijwe kandi mu bintu yize harimo no gukurikirana ibibazo bireba byugarije isi ibibazo byugarije u Rwanda byonyine usibye ko twebwe tuba tubivuga duhereye muri cave yacu ku kibazo cyacu kitureba ariko ni umuntu wanditse ku bihugu byinshi cyane so ngiye kubwanjye rero nkumva ko kumutesha agaciro no kumugira umuntu wandika ibintu biciriritse bidafite umurongo byari ibintu biri bube bimutesha agaciro kandi ari umuntu ubifitiye ububasha so nkaba nshimira cyane abanyarwanda Gustave ndibaza nzi neza ko wowe na timu yawe muba muri ku murongo nk'uwo nguwo kuba mwaramufashe mu mugongo kugira ngo ye guteshwa agaciro ntabwo njye nshobora kwita cyane ku magambo magufi ndayita magufi kubera ko amagambo adafite ibimenyetso kenshi yitwa magufi ariko ahanini ni ukureba umuntu ku giti cye ntabwo ari umunyarwanda ariko yitangira ibihugu byinshi cyane n'u Rwanda rurimo so ngiye kubwanjye rero kugerageza kumuhagararaho no kumufata mu mugongo kugira ngo ubumenyi bwe na profession ye n'ububasha afite ahabwa ibitekerezo bye n'ubumenyi n'inyigisho yahawe n'umutima mwiza yahawe wo kurwanira Abanyafurika ndibaza hari n'ibindi bihugu yanditseho ariko reka mvuge ku Banyafurika kuko nibo turi bo ngiye kubwanjye numva ko ngomba gushimira abantu bose bahagararanye nawe so ahari utuntu nka tubiri nakomeje gusaba ijambo ariko sinzi ntabwo mwambonaga ariko ahanini ikintu nashaka kuvuga ni ukubashimira nkari nashimira nawe ubwe gukomeza guhagarara ku maguru abiri
ariko hanini nkanasubira ku magambo nk'abiri. Ijambo rya mbere nshaka gusubiraho ni ikintu cyerekeranye n'ikirego yarezwe. Mwebwe mwabashije kwigererayo, wenda muri mwe hari uwabashije kugerayo, yarezwe n'umuryango. Umuryango uko bawita ntabwo nabasha kubitondekanya, ariko nzi ko ari umuryango ushobora kuba ushamikiye ku bacikacumu. Uwo mudamu n'umugabo we ndabazi, ariko ikintu gikomeye nshaka kugira ngo turebe ni kuki bafite ububasha bwo kurega umwanditsi, ariko twe tukaba tudafite ububasha bwo kurega umuntu uwo ari we wese ukomoka muri leta agateza akaduruvayo mu bihugu dutuyemo. Tukaba tudafite ububasha bwo kuba twarega abo bantu baza bakadusanga aho turi bakaduhungabanya rimwe na rimwe, ndetse bakadukuramo abantu. Icyo ni kimwe. Ikindi cya kabiri ni ukuntu dufite abanditsi benshi cyane, dufite ngiye kuvuga amazina ndibaza Veritas yari amaze kuyatondoramo gake aho ngaho, ariko abo banditsi bose hakaba nta n'umwe warezwe, ahubwo hagatoranywamo Onana. Ikintu yavuze mu nyandiko ze, dore ko inyandiko ze kenshi zifite na reference mu nyandiko z'abandi bahise, gituma we ari we bitayeho cyane kugira ngo bamuteshe agaciro niki. Nibyo nashaka kwibariza uwo ari we wese wabasha kubisubiza. Murakoze. Murakoze cyane kuri ibyo bibazo bibiri. Ubwo turimo turagana ku musozo, nagira ngo nibutse ku bibazo biza gukurikira tuze kwibanda kuri iyi ngingo. Sinzi nimba hari uwifuza gusubiza rero ibyo bibazo bya Noble Marara. Icya mbere ni impamvu twebwe tudafite ububasha bwo kurega abantu baba baraduhekuye, mu gihe abantu nka Collective de Parti Civile niryo zina Noble Marara ngira ngo washakaga, ya Alana Dafroze Gauthier. Hakaba n'ikindi kibazo cya kabiri tuza kugarukaho, wagize usubiza icyo cya mbere. Gustave, Nadine cyangwa Alfred, hari wasubiza icyo kibazo cya mbere cyangwa icya kabiri? Wenda nagerageza kumusubiza. Nibutsa toujours ko ntari umunyamategeko. En fait iyo urebye ibyo bamurega nyine bagiye, nibyo Gustave yavugaga, bagiye kujobora interuro zingahe mu gitabo abarizo baheraho batanga ikirego. Ubwo rero kugira ngo twebwe nk'abantu bari baje mu rubanza tuje turi indorerezi ngo tuvuge ngo ni iyi mpamvu cyangwa iyi ngiyi we bamureze undi bakamureka, ntago bishoboka vraiment. Aho haba ari kwinjira muri profondeur, kandi profondeur ya dossier natwe nuko twayibonye nyine. Wenda wona nawe urubanza nirurangira niwe wenda uzashobora kubisobanura, ariko twebwe kuri ku cyiciro cyacu ntago nagusobanura vraiment ngo nkubwire ngo impamvu uwo yarezwa abandi ntibaregwe ni iyi ngiyi cyangwa ni iyi ngiyi. Buriya wona na wenda umuntu yazamubaza kera byararangiye, niba hari igisobanuro abifitiye. Ngibyo ibyo nashobora kuvuga. Kerekamo ijambo na Gustave, nawe ngira ngo ni ibibazo yakurikiranye cyane, ibyo bibazo bibiri cyane cyane cyo kutaba dufite ububasha bwo kugira uwo twarega. Icya kabiri n'impamvu ari wona nawe nyine urezwe. Gustave, ushobora ku reka Gustave nyihanganira amasegonda make. Dufite abantu benshi cyane bagera hafi kuri batandatu basabye ijambo, harimo uwitwa Symphorien Pembo, harimo Kandakam MGP, René Mugenzi, Marie Odile Falk na Claudine. Aba bose rero tucunguza uburyo umwete ku buryo baza kubona akanya ko kuvuga. Ngira ngo René we yifuzaga no kuza ku interview na ku kibazo Marara yabajije, ubwo tugire vuba nyaboneka tunyaruke turamasaha kuze. Murakoze. Urakoze cyane. Reka mbyihutishe n'ibyo tugomba guha ijambo n'abandi. Kuki twe tudafite ububasha bwo kurega? Ngira ngo ni nako Noble Marara arangije abaza ku kibazo cy'icya mbere.
Bon, déjà, namwibutsa ko hari ibirego hano muri byatanzwe nubwo bitari mu rwego umuntu yakwifuza ku rwego rwo gukurikirana ubwicanyi bwakozwe hari abagerageza kurega ku bindi bya bikorwa gutoteza gutesha umutwe guhungeta ya magambo yakoresha donc ibirego hano muri byaratanzwe kandi ubugenzacyaha burimo kuki rero bitaba sanyu kuri ikibazo nyine cyo kumenya cyo kuba umuntu afite cyo kubona amikoro n'umubasha bw'abavoka n'ibiki byose kuko abatotezwa bafite imbarari benshi cyane donc muri make nawe wakumva ko icya mbere ari kubona abantu babifitiye babyiyemeje babitinyuka icya kabiri nibo baba bayitinyutse kuko kubona amikoro abishoboye kikukibona narezwe ari bwo warezwe Adine na Dina Sanaho yabisobanuye ariko icyo nakongeraho nuko hari amategeko akurikirana abahakana cyangwa abapfobya jenoside ntabwo ari mu bihugu byose yashyizweho donc icyo ni icya mbere hano mu Bubiligi aho ntuye iryo tegeko niba mwibuka neza hari ukuntu twagiye muri deba mu nteko ishinga amategeko kugira ngo nyine kuriya onana ari gukurikiranwa ku bintu by'amafuti bidashoboka igikorera hari ariko ntabwo bapfa gukurikirana umuntu ngo nuko yavuze turiya tuntu onana yavuze ngo twashaka ikindi kiganiro undi munsi tukabiganira tugasobanura impamvu mu bigi bidashoboka mu Faransa rero byaciyemwo bashobora gukisha itegeko iriya miryango ishobora gucamwo irego umuntu ibyo twaganire kare babyoroheje ariko bakaza babitubura babigira ibya biremereye cyane donc igisubizo cya mbere ni uko bidashoboka mu bihugu byose mu Faransa niho byaciye bishatse kuvuga ko biramutse bishobotse mu bindi bihugu abanyarwanda bahungiyemo n'abandi bakurikira Fidel Reveno mu Canada bajya bavuga ngo Philippe Reggiano ni umubiriki hari n'abandi bari mu bindi bihugu ariko impamvu ari Charles Nana ikintu kimwe kibisobanura ni uko ari mu Faransa bwashyizeho iryo tegeko kandi n'umwuka wa politiki nabyo ntitukabyirengagize umwuka wa politiki uri hagati y'u Faransa n'u Rwanda watumye nyine n'ubugenzacyaha ku bibazo nka biriya ku manza nka ziriya zivuga ko zigomba kugira icyo zikora nibyo navuga ngo basubije ijambo Alfredi na Ruhunza murakoze Alfredi ndyango niwe ufite ijisho neza kureba abari ukuntu ku rutonde rwari basabye ijambo reka tubahe ijambo noneho twibutsa ko turimo turagana ku musozo ku buryo twa yego yego rurumuza uwitwa Symphorien Pembo yafata ijambo niwe ukurikiyeho mu murongo Symphorien Pembo umwanya ni uwanyu niba Symphorien Pembo bidakunze twakurikizaho Kandakam murakoze kumpereza umwanya ndagira ngo manze mbaze ikibazo kimwe kubera ko nakomeje kumva bavuga ngo onana aramutse atsinzwe hazaba atsinzwe abanyarwanda bashaka guharanira uburenganzira bwabo muri kumbaza ibindi bibazo ese muremera ko jenoside yateguwe na leta yari ihari niba mubyemera ni gute noneho naramuka atsinzwe wenda zaba adatsinzwe kugira ku ruhare rwe n'abantu bamushyigikiye ko baburana ko jenoside itateguwe kandi we arayihakana ese naramuka atsinzwe ahubwo ntibizaba bitumye n'abantu bapfobya jenoside bacika intege ahubwo abaharanira uburenganzira bwabo bikaba byatuma bavuga ijambo rikumvikana muri leta ihari bakaba bumva bakagira ibiganiro bagera wenda bakaganira icya kabiri ndabaza ndashaka kubwira kuko njye mbitekereza iki kiganiro nagikunze iyi space nagikunze irimo abanyabwenge gusa kubera ko numvise nta gutukana nta gutongana amarangamutima y'abantu bajya bayagabanya kugira ngo ibitekerezo byabo byumvikane neza ariko badakanye icyateguwe na leta kigashyirwa mu bikorwa abantu bagapfa niyo haba harapfuye abantu bose mu ntambara barapfa ariko jenoside yari yarateguwe
uyu onana utari umunyarwanda agenda akajya kwandika ku bijyanye na jenoside ayihakana atazi amateka yabaye mu Rwanda atsinzwe, byaba ari byiza bigatuma ahubwo abanyarwanda bari guharanira gutaha basubira iwabo bakumvikana neza batitwaje kuvuga ngo jenoside ntiyateguwe. Murakoze. Urakoze cyane kuri icyo kibazo. Sinzi nimba hari umuntu wifuza gusubiza. Gustave, ndabona usabye ijambo wafatiye. Gutuzanya ijambo. Yego. No, urakoze ngo yitwa Seforia. Ikanda. Kanda, okay. No, urakoze ubaje ibibazo byiza cyane biranashimishije kuko na ko ubibajije kuko bituma abantu baganira ku kibazo cyose ku kimeze. Uti hari ubwo twemera ko jenoside yateguwe na leta yari iriho. Bon, dusha muri iki kibazo ubundi tujye tunamutumvikana mbere yo kugisubiza. Iyo bavuga leta yari iriho ni kuko nyine mu bintu bituma izi mpaka zihari ku byerekeye itegurwa rya jenoside no kugeza kumenya iyo leta bavuga yateguye jenoside yari yaba ari iriya yagiyeho ku itariki ya 9 z'ukwa kane, yaba ari yari iriho mbere yari kuriwe na Jenerali Hagenimana. Donc aho ngaho urumva ko no mu kubaza ikibazo abantu batari basobanukirwa ko hari ikintu kigomba kumaza gukemura. Ubundi mu majwi dese muri rusange hari uko jenoside yateguwe. Nyina nakubwira ko mu by'ukuri kuba yarateguwe itarateguwe nta nubwo ari nacyo kibazo nyamukuru. Ko jenoside yarabaye abantu bari bakuze barayibonye, nawe wahakana ko abanyarwanda bitwaga cyangwa se batungaga abatutsi ko bari mu bwoko bw'abatutsi bicwaga hari icyo bazize kandi abicaga bashaka kwica bose. Iyo ibyo bintu bibiri bihari rero iki kintu cyitwa jenoside kubijyaho impaka no guta igihe ku byerekeye gutegurwa. Rero icy'ingenzi mu gushakisha niba yarateguwe burya ni ukujya gushakisha abayiteguye, kandi niho nyine hari ikibazo. Nk'uko nawe ubwawe ubaje ikibazo ntushobore gusobanura neza uti ese leta yari iriho niyihe. Aho niho hari ikibazo gikomeye cyane, niho hari ikibazo gikomeye cyane kumenya abateguye jenoside abari. Naho kuvuga ngo jenoside yarateguwe ntuvuga abayiteguye, ntusobanura aho yateguwe, ibyo nyine biteje izi mpaka zose. Usanga bamwe bavuga ati ntihateguwe, abandi bavuga ko yateguwe. Umva rero ko gushaka ko abantu bicara bagapfa kuvuga ngo yarateguwe batitaye kujya gushakisha bayiteguye nicyo bituma duhora muri izi mpaka, kuko hari abaza kubwira bati ye nyamara yateguwe n'abantu b'indege bajya guperereza bagasanga abantu b'indege niho bateye, abandi bati yateguwe yateguwe na baguze imihoro bajya guperereza basanga imihoro si ukuntu yaguzwe abayiguraga ko ari benshi cyangwa se bakoraga ubucuruzi n'abandi. Mbese ugasanga iteka ryose icyo kintu cyo gutegura jenoside kizana urujijo iyo bashatse kureba abari babiri inyuma. Abadusobanura amateka rero batubwira ngo ni aba ngaba biteguye kuva kera kandi bakabitsindagiza mu bantu batitaye ku byo twakwita mu gifasa contradiction. Donc ni ibintu bidafata, abo rero nibo badushuka kuko turashishoza urubyiruko rukura rushishoza rukabaza si ni gute umuntu yategura jenoside ariko akaba ari we wa mbere yigwamo. Ntibabyumve none bajya no kureba icyo imanza zarusha zanzuye aho ngaho batubwira ko aribo bari barayipanze. Donc le cerveau, aho bitaga le cerveau, bapanze ibintu ariko ubwenge bwa jenoside ugasanga kuri icyo cyaha cyo gutegura barabagize abere. None byose wabihuza ukibaza ati si wa mugani ikibazo dufite si ukumenya abayiteguye. Nibyo rero turimwo na Onana. Nawe ubwe tugarutse ku rubanza rwa Onana, aho hantu ntabwo yigeze ahajya, ntabwo yigeze ajya aho hantu kuvuga ngo ntaba ngaba bayiteguye. Icyo yagaragaje gusa ni uko abantu bose bavugaga ko bafite ibimenyetso y'uko yateguwe bavuga abayiteguye bananiye gutanga ibyo bimenyetso. Ibyo twavuze kare aho yavuze ko FPR yakomeje kuvuga ati dufite ibimenyetso simusiga ibimenyetso ntakuka ko leta iriho
no kubambwaga leta yagiye ku itariki ya kane ariyo yateguye jenoside, tuzabibagezaho urukiko barushyiraho bakicya bimenyetso mubizane ntibabita bara nkeka ko ntarondogoye icyo kibazo kugisubiza ubundi ni ugushaka gushuka abantu kuko ni iki gikomeye cyane tukomeze tukibazeho rero maze umunsi umwe wenda tuzamenya abayiteguye kandi nibanabura ukuntu kuzafata umwanzuro ukwiye. Urakoze cyane Gustave kubwo wari utubajije ngira ngo baza nk'umuryango wa Jean Boy SBL icyo tubitekerezaho mu kiganiro. Ndaza kubaha link yerekana position yacu uko tubibona. Cyo nakongeraho gusa nuko nkuko Gustave yabikomojeho muri TPR habaye imanza z'abantu baregwaga kwitegura, habaye imanza zitandukanye bahera ku bari bashinzwe MLND, yari urubanza rurimo Matayo Ngirumpatse, Karemera, Jose Nzirorera, bose babaye bagizwe abere ku kirego cyo gutegura jenoside. Haba imanza y'abari bashinzwe guverinoma, bose TPR bagira abere ku cyerekeye ikirego cyo kuba barateguye jenoside, bafata n'abandi bose ku buryo muri TPR nta muntu n'umwe wigeze aregwa ahamwa icyaha cyo kuba yarateguye jenoside. Kugeza ubu rero TPR nta namwe mu bantu barizwe imbere yayo nta muntu n'umwe wahamijwe icyo cyaha cyo gutegura jenoside. Alfred Antoine, sinzi hano barandi bakurikiraga, ubwo ndabashyiraho iyo nyandiko ya Jean Boy SBL murebe position yacu kuri izo ngingo zitandukanye, kuri jenoside, ku nyito z'abicanyi. Munyemerere vuba, hari akabazo yarabajije ka kabiri ati se onana atsinzwe n'ibyaba byiza. Ndumva twagisubiza vuba kuko byaba bibi kuko byadusubije nyine ahantu turi ubu ngubu, nabyo abantu bajye bashishoza kuko nkuko nabivuze kare onana yatsinzwe atati onana siwe mbese uri guhomba muri ibi ngibi, twebwe abanyarwanda natsindwa tuzasubira aho turi ubu, ariko natsinda nkeka ko tuzaduteye intambwe ikomeye. Urakoze Gustave, reka twihute, hari abantu benshi cyane bari alinye bashaka kwinjira. Ariko nk'icyo kintu tugarutse kurona nanjye sinabura agakeregeshwa kanjye nongeraho. Mu byo onanasaba harimo ko FPR yerekana ibimenyetso by'itegurwa rya jenoside, yavuze ko ifite muri fax yohereje muri Nations Unies mu kwezi kwa kane no kwa gatanu. Ubwo rero twese byadufasha, reka twihute rero. Ruhumuza, hari uwitwa Symphorien Pembo niwe wari ugezweho, kari yaragiye kuvuga ariko mikro iranga asanga rundi ruri kuvuga. Symphorien Pembo, umwanya ni uwanyu kandi mucunguza uburyo umwete. Symphorien niba atari pre atari tayari, reka dufate uwitwa MGP Nyamashekezeho, ati Nyamashekezeho. Ndabona nawe atari kufata mikro. Umwanya ni uwa Mario Dir Falk. Mario Dir Falk, umwanya ni uwanyu. Mario Dir. Mario Dir, mwafungura mikro. Ndumva Mario Dir nawe atari kuboneka. Reka dufate uwitwa Emery Nshimiyimana, umwanya ni uwanyu. Mwirweho, muranyumva? Yego, turakumva. Jya mbere. Mbanje kubashimira kubera iyi space mwateguye. Ni ikiganiro cyiza, nagikurikiye cyatangiye naje mugeze hagati, ariko aho mwari mugereye hari ibibazo nifuzaga kubabaza. Hari wigeze kuvuga urubanza rwa Pierre Péan, yabaye relaxe ku birego yari yarezwe bijya kugirana isano n'ibyo onanaregwa. Hari uwitwa Natasha Poloni, nawe yarezwe neza ikirego nk'icya onana, kandi bose babaye relaxe par inkiko z'Ubufaransa. Ese mukeka yuko izo precedent zitagira icyo zimarira onana muri urubanza rwe, niba urukiko ruramutse rukurikije
abagiye bahura n'icyo kibazo cyose kijyanye n'ibibazo by'u Rwanda mukeka ko atarakwiye kubyifashisha kugira ngo bigire icyo byamumarira mu rubanza rwe aramutsinda urubanza rubaye rukomeje akaba yajya no muri gukora apel n'ibindi etc sinzi mwebwe kandi nzi ko muri mwebwe harimo abanyamategeko icyo mubivugaho icyo ni kimwe cya kabiri nibazaga navuga nti mu rubanza Charlon nawe yararize arariga avuga ko Paul Kagame muri ijambo yavuze yakoze icyo bita menace de mort twabonye n'abandi bantu muri Canada batwika ibitabo bye ubwenda naho yenda yazahatanga ikirego ariko mu Paul Kagame yavuze harimo na jambo imwebwe ese numva rwumuza yaje kuvuga ku bibazo byerekeranye n'amikoro ariko amikoro burya ashakwa n'abantu ese mwebwe ko namwe babakoreye menace de mort nk'uko unano bayimukoreye nka jambo muteganya gukora iki yenda ngo abantu tuzaterateranye dufashanye kugira ngo twoye kujya turegwa gusa twebwe tutareka ndago nka jambo ya nayo yakorewe menace de mort mu ijambo rya Kagame murateganya iki ikindi ni uko nyine mu majwi agenda avugwa hirya no hino haravugwamo ruhumuza Fagistavi yaje kubivugaho ariko burya ngo akarenze umunwa akarusha ahamagara kuri na Gaspar yenda n'abandi baba barafashije onana gushaka abatangabuhamya bagarutse ku kibazo cya Musanga Mfura wemeje ko jenoside yateguwe kandi mu bimenyetso maze kugaragaza byaba abo bavuga ko ari le cerveau ukiko mpuzamahanga mpana bya ku Rwanda ntabwo rwigeze rubihamya ariko we inkeka ko no mu kwisobanura kwe inyandiko yashyize ahagaragara aracyakomeza kwemeza ko jenoside yateguwe ariko avuga ko atemera ibintu bya double genocide donc sinzi mwebwe icyo mubivugaho kuko yakomeje kuvuga amagambo avuga ko nyine genocide yateguwe kandi ntaho ukurikije inkiko ntaho bigaragara bo ikindi narangirizaho muribuka ko impamvu mbabwiye ko namwe mwamukwiye kurega n'ubwo amikoro arashakwa hari n'umwarimu niba ari umwarimu niba nibuka neza niba ari professeur wigeze nanone kubagereranya mwebwe muri jambo ngo n'abana b'abanazi abikoze ari mu Rwanda mu kiganiro yakoraga icyo gihe ndumva twarigeze kubiganiraho numvaga ko mwari mukwiye kumureka sinzi rero niba mwaramureze cyangwa se mutaramurega ariko noneho Kagame we ubagigira kubica sinzi vraiment niba ibyo mwabireka bikagenda gutyo voilà ikindi rero mwavuze ko reka ndangize ku cya nyuma gira vuba nyaboneka yego icya nyuma mwavuze ko muri jambo mwemera jenoside yakorewe abatutsi ndetse mukavuga ko mwemera na jenoside yakorewe abahutu ya kabiri mushingira ku ki muyemera kugira ngo mutubwire impamvu mwayemeye murakoze urakoze cyane sinzi nimba Gustave Nyango yifuza gusubiza nyuma tukaza guha ijambo Teddy Mazina nawe wari wasabye ijambo yego ariko twihute nyabona amasaha arakuze merci twihute abaje ibibazo bitanu icya mbere ni ukumenya niba urubanza rwa Natasha Poloni hari icyo rwamarira rwahungana oya narabikurikiye Natasha Poloni we yagizwe umwere kubera ko urukiko rwanzuye ko amagambo yavuze ari abayumvishe bayakabije bishatse kuvuga ko batigeze basesengura niba amagambo yavuze agize icyo cyaha cyo guhakana baravuze bati ibyo yavuze n'ibyo ababyumvishe baje batubwira ko yavuze ntaho bihuriye bati rero nta rubanza ruhari bamugira umwere una nawe ibyo yanditse byose birahari ntago ntagushidikanya ku byo yanditse
ndetse yaranabyemeye akenye ibyo yabyanditse ku buryo we bari kuburana mu mizi urebye bari kuburana mu mizi y'ibyavuzwe naho Natasha Polony urubanza rwaciye kuko muri make ni nk'aho bavuze ati ntimwumvikane ibyo yashatse kuvuga wumva ibindi urubanza turaruciye icya kabiri utise ko Kagame yabuze na Jean Sbr muri izo menace de mort kuki tutareka ubanza utarakurikiye neza Kagame ntabwo yigeze avuga Jean Sbr umunyamakuru wamubazaga yamubajije abantu batatu Ingabire Shannon na Jean Sbr ariko Kagame yagiye gusubiza avuga babiri gusa Onana na Ingabire donc ntabwo yavuze Jean Sbr ikibazo cya gatatu wabajije ni kuri Musangamfura twabivuganiyeho kareba mu by'ukuri sinzi impamvu Musangamfura ari we wabaye ubu twagarutseho cyane kandi mu by'ukuri rubanza tugomba kwibanda ku byo Onana yasobanuye ku byo yavuze njyewe nzategereza kumva niba Onana ubwe agaruka kuri Musangamfura ngo mbure ikintu icyo mbivugaho ariko nyamuneka mureke twibande ku rubanza rwa Onana kuko nirwo rwaduhuje ukihara abantu batwise abana b'abanazi wi iki ni icyaha kwita abana b'abanazi mu birego twatanze hano mu Bubiligi harimo ibintu bisa nk'ibyo donc hano mu Bubiligi dushobora kujya gushakisha ubutabera twarabiregeye ariko kumva ku muntu mu Rwanda nyine bitoroshye kujya kumushaka icyanyuma ukidushingira kuki twemera jenoside ebyiri hano utwemereye twazafata undi mwanya tugakora indi space kuganira kuri iki kibazo kuko ni kirekire ariko niba ushaka ko umumara amatsiko wahita unyarukira kuri site ya Jean Sbr turabisobanura rwose impamvu twemera jenoside ebyiri n'inyito zayo zikwiye murakoze ubwo Alfred Narumza n'abasubizije yego reka tucunguze uburyo umwete hari uwitwa René Mugenzi yari yasabye ijambo kuva kare René Mugenzi ijambo ni ryawe urakoze Alfred kandi ndashimira nawe mwafatanyije gutegura kino kiganiro ku byerekeye n'urubanza rwa Onana ku bwanjye ku giti cyanjye n'urubanza rwa Onana narukurikiranye nagerageje kubikurikirana cyane ibyabayemo abavuze n'ibyavugiwemo uko mbibona ni uburenganzira bw'abagiye kurega kuko amategeko y'Ubufaransa arabibemerera nimba bumva ari ikibazo Onana yabateye kubyo bavuze bongeye ntacyo mbona ariko n'uburenganzira bwabo kuba barakibonye bakaba bagiye kurega ubwo urubanza ubucamanza bw'Ubufaransa nizera ko buzakora akazi kabo neza buriya buzabisesengura kandi uzatsinda azabyemera cyangwa yake kujurira ariko ikintu njye mbona cyane navuga ko ari nk'isomo rimbi twavanamo cyangwa njye mbona dukwiye kuvanamo cyane cyane abanyarwanda batuye mu Faransa nuko abareze nkuko mwabikurikiranye benshi hari association nyinshi zareze kuri kira kirego izo association nyinshi zareze rero navuga association z'abavictime nkongeraho mu gukomeza icyo ushaka kuvuga nkongeraho nk'ibyo marara ari kuvuga ati se kuki hari abantu barega kuko bo bumva bafite victime kuki abandi bo batarega kuki abanyarwanda bandi baba victime bamaze imyaka bashakisha uburenganzira bwabo kuki batarega kuki se kuki abandi bantu uretse abavictime abantu abacikacumu batarabonera ubutabera kugeza n'ubu ngubu batararega kuki abantu birirwa batukwa bashyiraho amazina nka y'abanazi cyangwa ngo n'abajenosideri cyangwa ngo boka bonkama mu maraso y'abajenosideri kuki batarega ese ubu burenganzira barabufite bon donc commentaire yanjye nanone nsubiza nk'ibyo marare yavuze ubwo burenganzira burahari kuko amateka y'Ubufaransa bo turavuga muri context yo mu Faransa nkuko zira association zabyerekeranye nkuko amateka y'Ubufaransa bivuga ari clair birahari bafite uburenganzira bwabyo rero ikintu mbona nasaba cyangwa na isomo twavanamo nuko hari abanyarwanda benshi navuga aba victime bi abo ari bo bita amazina ari abo victime bamariye imiryango yabo ari bo bagize guta cyane cyane baba mu Faransa kuko mu Faransa amategeko yabo arabibemerera kuba bakwishyira hamwe nabo bakareba uburyo bashaka uburenganzira bwabo no bashaka ubutabera bwabo kuko mu gushaka ubutabera bwabo nabyo bibakomeye kuko nubwo bashatse ubutabera bwabo baba mu butabera kandi baba ari no gufasha kwandika amateka
y'u Rwanda amateka y'ibyago bibi u Rwanda rwaciye mu mateka nyayo kugira ngo tubone amateka amwe ahogamye cyangwa amateka y'igice leta y'u Rwanda ikomeza gushaka kudusunika mu mihogo ngo tuhamire kandi abanyarwanda bose ni bamwe abanyarwanda bose babaye tugomba kubabona kimwe ari aba babaye tukabahoza abashaka amateka aho ari we wese ku mpande zose ariyo yose ikibazo rero cyabaye nuko amateka ntabwo yagiye aboneka ahantu hose ku banyarwanda niyo mpamvu tugomba kureba ibihugu bimwe na bimwe bishoboka bikaba nk'umufaransa birora nuko bishoboka mu Bwongereza twarabigerageje biranga ariko hari ibishoboka mu Bubiligi nabyo hari ibiki ari byemera nk'ibyo jambo yagerageje nabyo ngo bitameze nk'ibyo mu France donc ndagira ngo mbasabe cyane cyane abanyarwanda bacitse ku icumu iryo ari ryo ryose ari icumu rya genocide yakorewe abahutu cyangwa ry'abatutsi bumva ko batarabonera uburenganzira cyangwa abo bose bari gutukwa bari kububwira ibintu babona bitabaha uburenganzira bwabo byica amategeko maherebe mwishyira hamwe nk'imiryango nk'uko iriya miryango abikoze mu bijyane mu rukiko ibyo birakenewe cyane kuko ntabwo FPR cyangwa leta y'u Rwanda igomba gukomeza kwireka gukomeza cyane cyane ko akenshi ibirega ni ibintu akenshi ibirega kugira ngo ipfu iyo presse itsikamire ibyo bibi yakoraga noneho buryo abantu bahore bidefenda bahore muri defensive kandi aribo bagomba kujya muri defensive twe tukajya muri offensive ngo aribo kugeza n'ubu ngubu amate ubutabera butarageraho kaba ari impamvu banakomeza gukora ibibi dukomeza kubona ibibi dukomeza kwandika ibibi mugubeza kwandika ibibi bikomeza kubaho ibibi dukomeza kubaho ku bantu bacu impamvu bikomeza kuba bya opresiyo kwica kubura irengero nuko nta butabera burabagira ubutabera ni butangira kubageraho muzareba ko bizagenda zavuga ati bya bindi burya birakomeye bizahagara nicyo kintu rero mbona twakwigaho nk'isomo muri runo rubanza aba victime rwose benshi muri hirya no hino mwishyire hamwe imiryango mwishyira hari ariya jambo ari n'iyacu n'ibyo hirya no hino Rene Mugenzi ariko urakoze cyane Rene Mugenzi Alfred anyemera juste amasogonda 30 abaje ikibazo cyiza cyane kandi ntabwo uri wambere ukibajije ejo wundi hari umuvuka nanjye wakimbaje umuvuka wo mu Bubiligi wambajije ngo ati ngose kuki nta kirego cyari mu Bubiligi kiviza Paul Kagame cyangwa abicwe na FPR nuko namushuje nti nta gihe bitageragejwe yaba mu Bubiligi mu Bufaransa no mu bindi bihugu habaye ibirego byinshi ariko buri gihe kubera imbaraga za politike ntibagira aho bigera aho byageze kureba muri Espagne nanone bigera aho bihagararira kubera imbaraga za politiki umuvoka nshuje ikintu cyiza cyane kandi ngira ngo cyadufasha twese dukwiye kuzirikana yaravuze ati ngo contexte politique ya 30 ans cyangwa ya 20 ans ntabwo ari kimwe n'ubu ngubu ati ngo ubu ngubu hasigaye harabaye une prise de conscience muri mu masosiyete occidentale yuko hari akarengane kakorewe kuba hari abanyarwanda bo ku ruhande rumwe gusa bakurikiranwe hakaba hari abandi ba victime biciwe n'urundi ruhande batigeze bahabwa ubutabera bati ngo rero hasigaye ari iyo contexte ku buryo najya ngo mbwire abantu bose bagerageje muri ibyo bihugu byose yaba mu Bwongereza mu Faransa mu Bubiligi ko abantu batagomba kwiheba kubera ko muri passé bitaciyemo uyu munsi ngira ngo uburetse mu Faransa peut-être hasigaye ari Macron ariko azabavuyeho ejo bundi kuko ku buryo mu Faransa nawe bishobora kuzahinduka vuba aha ntabwo umuntu agomba kwiheba kuri ibyabaye muri passé ahubwo nyine muragomba kongera gutanga ibirego ubu ngubu peut-être ko contexte politique none ishobora kuzatuma bigeraho bigera reka twihute rero urakoze cyane Ruhumuza reka twihute dusigaje iminota mike cyane Claudine Mukashema niba kuko twari hari na Teddy Mazina ariko niba atari kuboneka Claudine Mukashema wafata ijambo ukaba niba ufite ikibazo ukagereza kuba très breve ubundi tukasoza kuko amasaha arakuze nakoze cyane ijambo ni ryawe Claudine urakoze nyine nasabye ijambo kubera ko ntabashije kunyurwa nifashaga mu kinyarwanda n'ibisubizo nk'icyo wampaye kabisa wampfunyikiye amazi nakubajije nti
nk'umunyamuryango wa Jambo urambwira ngo uri umunyamuryango wa Jambo. Ndabizi, urabizi neza ko nzi perezida wa Jambo nk'abanyamuryango ba Jambo. Noneho mbabarize hamwe bose muri hano, murumva muzakomeza imikoranire nubwo muri kuvuga ngo uriya musanga mfura kameme ibintu yakoze se skandari ku muryango nyarwanda, kumva ko bakugize umutangabuhamya wo gushinjura kiriya kibazo hanyuma akavuga ibitabaho. Murumva imikoranire ya Jambo mwagiranye amasezerano na Nishakwe ko muzakorana? Ayo masezerano ngewe ndayaza aranditse. Murumva muzakomeza gukorana n'abantu nk'abariya? Mwishakwe nta nubwo ari musanga mfura urimo gusa, nkuko muri kubivuga twebwere victime twababwiye, twavuze, twatanze ubuhamya ku isi yose uburyo Rudasingwa ari mu bantu bafungaga abantu. Njyewe naramwiboneye n'amaso yanjye, ibyo murabizi neza muri Jambo. Ni gute mukomeza gukora imikoranire ya Jambo na niriya na ririya shyaka, hanyuma mwarangiza mukagaruka muti aba victime bazarege? Noneho hari uvuze ngo bashobora no kunyura ngo mu magrupe nk'ibyo rya Jambo ngo nandi. Ni gute umuntu yanyura yakorana n'iyo grupe ikorana na Rebuho? Ikindi nashakaga kuvuga nyine ko ntanyuzwe juste remarquer que Gustave nibyo bavuze ngo nagombaga kukuhamagara mu gikari, ariko ibintu byari public, niyo mpamvu nahisemo kubikubaza public. Kandi kuri Facebook kame mujyaho, nanjye ubwanjye waransubije kuri Facebook ntanagutaginze, rero la personne wari wagutaginze c'était la moindre des choses yo gusubiza ibintu public. Nyaboneka mukora muvuga na kuba bivuze na kenshi uyu munsi muri iki kiganiro ngo kuganira rezo sosio niho honyine dushobora guhurira. Nibazaga ko c'était la moindre des choses yo kuvuga wabisubije na neza, nkanjye ndanyuzwe rwose, numvise koko utari ubifitemo uruhare. Epwin hanubwo ari wowe gusa na Ruhumuza yabaye tage, kandi we noneho anakurusha kujyaho kenshi. Mumbabarire, ntago ndi kubacira urubanza, c'était juste pour faire que iyo umuntu abajije duharanira ibiganiro tujye tuganira, ni byiza cyane. Yego, reka nsoze. Yego, nuruga ijambo rya Onana nyaruka nongera nibutsa cyane cyane le victime. Nibutsa le victime Onana yaravuze muri ruya rubanza, ce n'est pas le procès contre Onana, ngo ntagari urubanza rwa Onana. C'est le procès contre toutes les victimes congolaises et rwandaises qui n'ont pas été reconnues par la justice à cause des manipulations de l'actuel régime de Kigali. Iki kintu nongere reka ngisubiremo mu Kinyarwanda, wenda hari abangrophone, tukizirikane ko iriya procès nawe ubwe nibonana ubyivugira, nitwebwe les victimes ireba. Raison de plus yibyo Ruhumuza avuze, nubwo mu minsi yashize tutumvikanaga, ariko uyu munsi ndizera ko twatanze ibimenyetso, twabwiye abantu, ndetse nishimiye na ruriya rubanza ko rwabaye, byatumye nka televiziyo z'Ubufaransa nyinshi zitatambutsaga Onana zabinyujijeho. Njye narabibonye n'ahandi hose nagiyeho, nagendaga no mu nzira uyu munsi, bakambwira bati ntabwo twari tubizi ko ari gutyo byagendekeye Abahutu. Jenoside y'Abahutu n'itaremewe kandi yarateguwe, njyewe nabikoze mu biganiro byanjye kuri radio televiziyo Ubumwe mu bikurikirane, niyo igaragaza ibimenyetso byose byemewe na Nations Unies mu 1948. Murakoze. Yego, murakoze cyane. Rudina, juste 30 secondes mugahita usubiza. Ok, 30 secondes kuri Gustave puis on clôture s'il vous plaît, kuko igihe cyagiye. Njye ntabwo nagize amahirwe yo gushaka kwerekeza bagenzi banjye muri urwo rubanza, ntabwo mfite nimero ya Onana, ntabwo mfite nimero ya Musanga Mfura. Mbonye ibyo bintu rero narabisetse cyane, mvuga ngo sosiyete za fabrication, nk'uko umuntu yajya kukurega wicaye aho ngaho iwawe aho utuye, ati ngo agiye kwiba ikarito y'amata muri Norvege, ati ngo urabivugaho iki? Cyangwa ikintu cya mbere wakora waseka ukifata mu maso ngo se aba bantu ibintu babikuye hehe? Cyangwa ntabwo afite umwanya wo kujya kubisubiza wibaza, kuko wabona ko abo bantu bagenzwa n'ibindi bintu. Navuze ngo ndiba ntabwo ngiye
kuyinjiramo cyane cyane ko nta nantu bari bahereye banzana mizina ryanjye. Ubwo reka mu ijambo none Gustave cyangwa undi wakwifuzaga gukompleta kuri ibyo bibazo bindi. Gustave umwanya ni wawe, urakoze rero muzima. Urakoze. Bon, icya mbere kuri iyo sujet ya Musanga Mfura, nongere nibutse ko abantu bose bagendeye ku byo Richard Gisagara avoka wa Comité Rwandais de France yatangaje. Donc njyewe ntabwo nari muri sare ngo niyumve ibyo Musanga Mfura avuze, ariko kuba byaravuye mu kanwa kuwashinjagona na deja nabanje kubitera utwatsi mvuga ni nzabanza numve abo nize. Donc mu bintu byatumye deja nanarajisa kimwe kirimwo ku byo Musanga Mfura yabaravuze. Naho rero ku bindi ngo kubera iki kudukurikira ibyabaye ngo kuki tutasubira mu kureba umubano tufitanye naho Musanga Mfura atuka, urumva ko deja ko bitaba bikwiye gufata icyemezo icyo ari cyo cyose ugendeye ku bihuha byatangajwe n'umuntu ushinja onada. Ariko ngo nagusubiza ni iteka ryose umuntu ahora yisuzuma kugira ngo kuri ingingo umuntu nzizera nibonana ntawuki shahoro na ningira amahirwe kuvugana nawe akambwira ati rwose birabankoreye biriya uriya mbwa yankoreye yaramemukiye, urumva ko iyo ari yo version nzafata, nta yindi nzafata, ntabwo nzakurikiza ibyo abandi bantu bagiye bavuga kuri Facebook. Naho kudasubiza kuri Facebook ibyo nagije kugusobanurira, hari ibintu burya utabona guhera kugira ngo ujye kubiganira kuri Facebook, wenda kera umuntu yajyaga abikora kumva yayibona umwanya cyangwa imbaraga, ariko hari igihe utangira impaka kuri Facebook ugasanga zirangiye. Hano gutya tuganire ngira ngo byinshi birumvikanye, ntabwo ari ibintu wapfa kuva kuri Facebook. Mara nibyo nasubiza ku cya gatatu wari ubashije kama ijambo Alfred Ndebiniba ari cya usubiza. Murakoze. Murakoze Gustave, ndumva mu by'ukuri ibibazo Claudine yari yabajije wabisubije. Gusa njyewe icyo nakongeraho ni uko Jambo SBL nk'umuryango urubyiruko nyarwanda ruharanira kwigena, turamutse dusabwe na n'umushakashatsi ukomeye nka Sharonana gutanga abatangabuhamya, kumufasha kubona abatangabuhamya, iryo shema n'isheja ntabwo twaryitesha, kandi ntabwo twazana abatangabuhamya batanga ubuhamya bw'ibinyoma, kuko natwe turi Abanyarwanda kandi amateka turayazi. Kuko iyo mpamvu rero nsubiye mu byo abandi bavuze, ntago nta ruhare twagize mu kohereza abatangabuhamya muri rwa rukiko. Hanyuma kuba Jambo SBL yarasinyanye amasezerano na Nishakwe, nta masezerano ahari azwi yigeze basinye hagati y'imiryango yombi. Gusa sinabura kuvuga ko Jambo SBL ari umuryango ufunguye, ntago dufunze, ntago twugaranye, dufite ubushake bwo gukorana n'abantu bose bafite icyo cyiza bashaka kugeza ku Banyarwanda, kandi kuba tumeze gutyo ntabwo bivuga yuko tugomba gufata ababonetse bose, ariko tureba abafite ibikorwa bizima bifitiye akamaro Abanyarwanda. Reka rero dusoze, reka nshimire abantu mwese mwitabira iki kiganiro. Ntago ku giti cyanjye niteguraga ko kiza kwitabirwa gutya, kikaba ikiganiro cyiza kiryoshye gutya, kuba cyitabiriwe n'abantu barenga 400 ni ikimenyetso ntakuka cyerekana ko Abanyarwanda bifuza kumenya no kurinda amateka yabo. Ni ibintu byiza cyane, kuri icyo ngicyo ndabashimira, kandi bibe ikimenyetso kuri FPR ko ibyo itifuza ko Abanyarwanda baganira mu ruhame nta mususu, nikomeza gufunga urubuga rwo kubiganiriramo bizajya kurwanirirwa mu nkiko, kandi hari igihe imanza zayitsinda, ahubwo ibyo itifuzaga ko abantu bavuga bikemezwa imbere y'inkiko igatsindwa nabi. Deka rero mu by'ukuri nshimire n'abandi Banyarwanda bose bateye inkunga, bafashije Sharonana ku buryo butandukanye, ababaye mu rubanza physiquement, abahereje impamba, ababashije gukurikirana banabaza amakuru uko ameze, nabyo ni ikimenyetso cyerekana yuko Abanyarwanda bakurikira. Byarambabaje kuba rura rubanza rutarabaye public ngo rukirwe ku mugaragaro kuri YouTube nk'uko urwo rusisi abagenda rwagenze kuri YouTube, ariko buriya wenda biterwa n'amategeko y'u Bufaransa,
ariko byari kuba byiza rwose abanyarwanda barukurikiye ku buryo ntabura kuvuga yuko utabashije kuhagera ngo rukurikire yarahombye ariko ntirirarenga twese tuzahure ku itariki 9/12 aho urubanza ruzasomwa kuko ari amateka yacu azaba ari gucibwa urubanza mureke tuzabe duhari twumve uko urubanza rukaswe tumenye niba hagomba kujurira cyangwa hatari ubujurire murakoze cyane abafite nijoro reka mbifurize ijoro ryiza abafite ku manywa kandi namwe mugire umunsi mwiza ubwo naho umwanya abandi nabo bagakurutira murakoze Les habitants de mon pays ont désespérément besoin de la paix. Mais comment construire la paix sur des fosses communes? Comment construire la paix sans vérité ni réconciliation? Comment construire la paix sans justice ni réparation?